ariko bikagaruka ati narunaka ariko si kuki abantu badahumuka ngo barebe uba abanyarwanda bose babyeye batumije itangazamakuru nabyaye mu mfashe wiyumvise gute umaze kubona ikiganiro nka kiriya papa cyangwa se nigira mu rusengero ese nsukura nigira gusenga ndavuga ni n'ubundi ibi n'iby'isi tuzapfa tubishisige njyereka nkomeze marura inzira zanjye zo kutegura n'ahazaza nyuma y'ubuzima k'ubuzima buragoye niba umuntu uvuga ngo azagushyingura ngo niyo gift cyangwa niyo support yaguha ari kubona uri gupfa kuko biraba ari ugupfa iyo business yawe iri kuyenga nyuma byaba baraza bakabishyira ku bandi nguriya ngo mupeti ngo ni umunyabinyoma ngo nta kintu nshaka kumuvuga akaba atangiye kumuvuga Check one, two, microphone test. Yeah, them call me a good bad boy, shatter, cooler, believer, champion, monster, conqueror, for real. The teacher, the preacher, conductor, vibrator, kaboom fire. I'm Mr. Dreams, the top baddies, the top connector, the true monster, the true hustler, the humble man, the most unusual guy, the motivator, the extravaganza. A number one rapid test boy. I live, the life I love, and I love, the life I live. The top shatter, number one young king, Changwe Changwe, yes. Papa Changwe, aka. Yeah, yeah. Baddest, aka Baklatina. Man, yoka man, Changwe, yoka man. Ivana duhuye ngoma ivuga ngo nyumva nkubwira iby'amatwi atumvishe merekinya trap cyan trapisha he nanone aragarutse n'amatekwe oyasigaho shumi cyo watsisha yeah, man. Shuma. Siva Bombo Clatina de Siva Man Siva Gutujitunze number ya egg Siva Gutunga nimerita guhamagara Siva Nigutujitunze nimero zinjajwa Siva Gutunga nimerita guha nijana Siva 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 Yewe Mumfatalis kubichitanyishe Nyizirikaho n'impaka mpaka kizanyize Yama. Nanyuze muri byinshi bihagije bisaba umutima ukomeye n'amarira ahishe mfata risk ubikitanyishe nyizirikaho n'impaka kizanyize nanyuze muri byinshi bihagije bisaba umutima ukomeye n'amarira ahishe yeah twebwe sometimes zatunarira mu marinette nimwe nabimenye ko twanarize Kwe turacyana afite ayo kuri twe turacyafite nayo kuri mubaririza abahungu biriza bawe ngo turirizara abagira imana baracyafite nayo kuri cyangwa wambaye neza asante urasa neza asante ntabwo usa n'ibibazo bifuje ko usa n'ibibazo ariko ntabwo usa n'ibibazo badukira ko bidukira kandi amena aga cyangwa ugakwita n'uko komera kameze ka president Macron wagakuye Itali. Dolce Gabbana, Dolce Gabbana. Hasi hejuru ni Dolce Gabbana. Dolce wati? Dolce Gabbana, bro. Chakoze. Urabona ukuntu tuba ariko amwerekane. Erekane papa cyangwa aka Dolce Gabbana kabisa. Kwanza tugiye kubabwira ukuntu byatangiye. Cyangwa niba ugiye kutubwira ukuntu waje wambaye buri kintu cyose n'agaciro kacyo n'ubundi niko byatangiye niko twabitangiye babyibuke 2020 duhura nawe bwa mbere wambaye ikirombe babyibuke batazakwibagirwa barababesha andi babesha ngo baranyibagira iryo barura ryabaye rya munarifata ngo twaramwibagiwe n'ubwo banze abo bantu babaga bari inyuma bari kunzukira ariko ntabwo ubizi wowe none uyu munsi ngo ibarura ryakozwe aribo bagusukira n'agatsiko abantu batatu bakoze ibarura dore hasi waje wambaye uruhe rukweto nayo ni Dolce Gabbana ni Dolce Gabbana ipana ni Dolce Gabbana shati ni umweru ni kote ni Dolce Gabbana kuva Itali kuva Itali kabisa ni made in Itali kabisa kuva made in Itali Yeah. Wow. Yeah. Agasaha. Agasako bayita Lex Loss. Bayita? Lex Loss. Bro, Lex Loss. Bayita? Lex Loss. Biragoye kubona abaje bayambaye kabisa. N'abaje bake kabisa. Asante sana. Yeah. Akayeruke ko bari kubibona. Rinete n'ubwe bwoko?
Aibo nyari nziza ni nzima. Ni nzima. Ni gapya kabisa. Na agakankada kabaketa agakankada. Agaki? Agakankada. Agaki kaniko bita agakankada. Yeah. Yeah, akana agakankada. Hatagaragara hari iki. Umuteguro wa mama yake ko. Umuteguro. Hari icyo bita ama bribande masiza ama breba. Na kumiro. Ama bribande asiza ama breba. Mm. Ama bribande. Wagwan. Yo, I missed you, man. We miss. Umva, we miss. Actually, I miss to have a conversation with you, man. It's been a long time. Warakuze ni cyanwa cyaraje. Hari ubwana haje ubwana. Arya ngije igitakwishe kizanyiza. Yeah, for sure. Kandi tugomba no kugukomeza. Yeah, of course, buri munsi tugenda dura n'ibintu birenze ibyo twabonye ubushize, ariko ni nako dukora ibirenze ibyo twakoze ubushize. So rero bivuze ngo ikitatwishe kiradukomeza, kikanadutera imbaraga zo gukora ibintu bizatugira umumara hazaza birenze. Yego. Big time. Cyangwa unyemerere duhere muri bwa buzima bwa papa cyangwa agitangira kariyeri ya muzika. Kuko ndabyibuka ko ebana twahuye mu minsi yawe ya mbere. Genesis. Itangiriranditseho Genesis. Genesis kabisa itangiriro. Nabonye ari n'abantu bandikaga uri muri bira bihe bya cano yawe bavuga. Igarutse bahise bajye muri comment. Ngumva ngo subira kuri ya go TV show ngo niho byatangiriye nubundi ngabari no bikomereza. Ama big energy. Big Nigeria, what's up? Tuma gang. Pow, pow, pow. Let's go, let's get it. Naye bakugeza amashoka bari banyishasha urakariri ba Satani nawe afite imbaraga ariko tumaje kubibona ko nawe afite imbaraga. Abantu batangire babimenyetse tubarabura. Satani afite imbaraga. Nawe arazifite kabisa. Satani afite imbaraga, afite n'abantu akoresha ahemba ku cyumweru ku kwezi. Urumva no kumunsi arabo satana yabirazo. Shara yabo twarayimenye. Munahembwa make ko satana hemba make. Ariko azabirukana. Satani ni kakora. Mu minsi mike azabirukana kandi go. Yego. Arabasebya kabisa. Ababwira ati uziko mwakinaga n'ibintu mutazi. Tuziriya mbaraga mwabonaga twahangana na bariya abantu bakorera ja. Ntago bishoboka. Nawe ababize. Kwa kundu kompeta n'abantu bizi ko bakurusha imbaraga ugashora cyane bo bagakomeza bari low key wowe kazagira ugafunga bo badashoye kwa ko barizeye bazi naho bahagaze bazi nibyo barimo. Ariko iyo ushaka gukompeta n'umuntu none wasizwe amavuta ya ja abana birakuvuna uragenda cyangwa you look good uzi ikintu kikubaho uragenda ugakushuka kugira ngo uje uvuga mu bantu kuko ntoyize nibyo giye kuba bisanga ufite akantu uribuka ikiganiro cya mbere kiruka ufite none ka ordinary nibaraguza kwa every nkajya mvuga ngo ngubumbona ngo nambaye ngo igice cya miliyoni ubu none nasaga nka sagatwa kabisa ejo bundi nakirebye ndavuga uyu ninje ubwiso umeze cyaza bakobwa umeze guru nitubwo bakobwa bagira ni mitima narirebye ndavuga uyu ni njewe kandi none ikintu kirenze icyo gihe nabwo waratwikaga none nibaze icyo gihe kandi icyo gihe warufite girlfriend wadanje wari waranze no kujya muri Miss Rwanda bro wadanje kabisa Miss Rwanda ari kibaho wadanje ari kubyumva. None unje narirebye je muri narice ndi kwisuzuma nirebye. Mana nyagasa ndavuga ati na hantu kuri witeka atakora umuntu. Nsanga kabiye neza kari muri dogoma. Yeje. Ndavuga ni mana. Namba ijacket. Namba aka jacket. Irimo bari mutu. Harimo tumara tumutu tumutuko ndi kwibaraguza. Ibana kubwoba bwinshi. Ugende kera kigano ure ubwoba warufite ubwoba cyangwa. Ntabwo bwabura. Ibaze nubwa mbere nari ngi imbere ya kamera. None twahe tugeze no mu bihe bigoye aribwo lockdown igitangiye. Abantu tuvuga ati ejo tuzapfa nta wamenye. None njye navuga ati reka nivugire koti zasigara ni nipfira.
najye nivugisha ni mu rugo nitwe rugo rujya neza mu murenge ryo perereza rya ryarabaye iyo barurisha rya ryarabaye kubera iki nabaga mfite nange ubwoba mvuga ni ewana ni mama ya mahirwe rekanya koreshe neza ariko wibuke nabaga mfite cyana bro sha no uyu munsi biragoye icyo cyana kukihambura sha kuva kera nari intwari young king nagaruka ariko nabivuze nge nabivuze kabisa ye young king kabisa kuva kera kabisa duhere kiragiye rero niho nshaka ko duhera urugendo rwa papa cyangwa kiragiye papa cyangwa imitekereze yari imeze gute papa cyangwa yari ameze gute ese ugereranya gute papa cyangwa kiragiye n'uyu munsi n'abantu babiri batandukanye cyane n'ubibonye tabona ko ari ibintu bitandukanye kirya giye abantu bamenye papa cyangwa nk'umuntu usetsa cyane umuntu ugira umutima mwiza wikina uvuga ibintu byinshi whatever abantu kuryo no kumenya ngo papa cyangwa akora iki byari bigo ariko wibwe ko muri icyo gihe first daughter from first family ya twitinze ikiganiro cyawe yeah byibwe ko icyo gihe umuntu twa Ange Kagame tunamushimire cyane ariko kuva kera nge nangaga imbeba ko nicyo kiganiro navuze ati imbeba les souris non kuva kera nge ni ibintu bindi mu maraso kwanga snitch nazanze kera nyivuka navutse snitch zitugenderera nzanga kuburyo ni interview ya mbere nakoze nayikoze mvuga ni snitch no imbeba wapi uzikari kaje bya kabiri ikiganiro cyambere kiri mu bya mbere kabisa cyambere kabisa cyari cyakabiri cyari cyakabiri twagusanze mu gatsata muri Dubai ibaze confidence nabaga mpagaze kabisa mu magaraje yange nkavuga ni nibere Dubai baketa bavuga ati uzi n'ikindi none icyo gihe bavuga ngo twagusanze Dubai aha boro gutya mu gatsata fasha kwa ya genge y'ibirura niho nabaga nibereye kabisa naramenya ko ari ibirura kirya gihe naravunaga nabaga nabicaje twa haramu barimo baradushikura ngo waremeye abantu uriya muntu rero uriya muntu yari ameze gute papa cyangwa wakiragiye duhura unatubwira ibintu byagukujije ibyakureze ibyatumye uyu munsi tubona papa cyangwa uyu munsi umaze kugira indirimbo ifite miliyoni ebyiri papa cyangwa umaze kugira indirimbo ifite ibihumbi magana miliyoni zingahe you get niko ngo uri umuntu munini ku kintu cyitwa entertainment ku entertaining abantu ku buryo miliyoni ebyiri ku buryo ibihumbi ijana na bimaze kwiyandikisha bikurikirana ibikorwa bye kuri YouTube papa cyangwa yakiriye silver button itangwa na YouTube itangwa na Google iyo nta award mu Rwanda itanga nta award mu Rwanda itanga bisaba ngo zanimation zawe ni ibikorwa byawe biguhesha iyo award sindagura na views izo views wumva ni z'abantu baba bakunze ibihangano wow congratulations views nari congratulations sindagura aba sub sindana faking account yanjye ngo ngura aba followers ibihumbi ijana na mirongo inani n'icyenda hafi na mirongo icyenda bimfollowinga aribo babishatse nge noneho sindanabwira umuntu ngo nkorere ibi ni nge ubwanjye uvuga ati ibi bintu uko mbona bikwiye hari icyo bifashe papa cyangwa mfite kubikora uyu munsi ariyo mpamvu umunsi umwe nza nkavuga undi munsi nkacyoceka undi munsi nkabanuje undi munsi akahana umunyamateko bitewe nge n'ibyo nshaka bitewe kuko njyewe nta muntu nkorera ndikorera business owner urumva nta muntu mba muri label yiwe ngo arambwira ngo ukora ibi nta muntu ni njyewe kabisa nanjye yego wow unyemerere rero udusobanure papa cyangwa w'icyo gihe wari ukiri muto ukomeze urumva point ku yindi n'ibyagiye bigukuza ibyagiye bikurera wavuze ngo ni abantu babiri batandukanye reka duhere kuri papa cyangwa rero wa 2020 wari umwe kwishakisha wagombaga guhura n'abantu bakamubwira you can make it wagombaga guhura n'abantu bakamufata akaboko bakamwereka inzira icyo gihe harabanze kukwereka inzira icyo gihe harabakweretse inzira ndagira ngo utubwire papa cyangwa icyo gihe yari ameze gute abundi kirya gihe ntabwo yari papa cyangwa yari King Lewis kuvuga ngo King Lewis na papa cyangwa ubu ni abantu babiri batandukanye buriya mu King Lewis ni umuntu wari uvuye ku ishuri muri high school ni umuntu wari ufite inyota n'inzozi zo kwamamara ariko nawe atazi ngo bizaba ryari bizanyura mu yihe nzira ariyo mpamvu yakomezaga gukora cyane ko yari ameze nk'umuntu urumva
njewe back in days nje nyiga high school niga mu wa gatandatu nje nyiga mu wa gatandatu niga mu wa gatandatu ndabyibuka kwa wundi abana baba bagiye gusezerana baba bagiye gukora icya leta twarice twese muri class baravuga ati burumwe agiye kutubwira rero kuko mu cyumweru gitane exam exit burumwe agiye kutubwira ati se uzabiki uzakora iki azaza wabone eh baricara wa mbere ahaguruka ati njye nitwa runaka nitwa gutya mbona nzakora ibi nibi ati bitewe n'uburyo njye niyumvamo wenda physique njye nzikorewe undi ati bitewe n'uburyo niyumvamo history nziberuye undi ati bitewe no mu rugo kuno bajya banganiza nzajya kwibera hanze dukore ibi njye ndahaguruka njye imbere aho ndu umuntu wari ufite amatatuwaje kwishyura bamfata nk'umujanke bavuga ati kariya kajanke nono agiye kutubwira igihe bazagafungi ndahagurukana confidence nyinshi njye imbere chef ten aravuga ngo rewisi ngo ntuzane ngo bya bintu byanyu by'abanywara umujyi na n'urumujyi nayo nakabona amaso ku maso kwa gusa nayo mfite tatuwaje ndagenda ndahaguruka ndahagarara ndababwira ati njyewe rero bitewe n'uburyo numva ubuzima bwanjye bugomba kumera bitewe n'uburyo njye niyumva n'uburyo nibona njyewe niturangiza kwiga nzabicyamamare bati ngaho umva ingaruka z'ubiyobyabwenge bati bitwara mu bwenge ajye muri club anti-drugs yaranze kujya muri anti-drug none umva ibintu atangiye mbona bose barasetse bari kongorera na shishishishi ndanegera imbere ndababwira ati ibi bintu ndi kubabwira aka kanya mu byandika ahantu kuko muzicuza baraseka bati ngaho da ahubwo bamujyane wa wakiri kare atazadutesha umutwa dusaba amayinite nyuma y'intebe y'ishuri ndongera ndahaguruka hari umushefu wacu witwa Garamuso ndamwanira muso wabwiye abanyeshuri wawe agacecekeka ko bo bavuze ducecetse nanjye nkivugira bakareka kunsekera ngo mucicike ngo nari wisingavuge ngo nibyo ndavuga njyewe rero ntabwo nzi nanjye ngo nzamamara mu buhe buryo yego ariko njyewe numva mfite igeno ryo kwamamara sinzi ngo ni mu buhe buryo niba ari imiziki cyangwa numba ari ibibora by'imideri cyangwa ubundi buryo ariko nzamamara ikintu kirenze nitumara kwiga mwese ibintu muzabitekezaho kandi nanjye nzajya nicara hano mbivuge uzi ko chef ten yavuze icyo gihe chef ten yaravuze ngumva ngo vongo n'abandi bajye ngo iduteshe igihe ndamwanya chef ten niwe muntu wa mbere uzansaba ngo nkwambarire mu bugo kandi sinzabuta urumva icyo kintu nje kuva kera nariyumvaga bavuga ngo ndiyumva kera nariyumva ubu ngubu byaragabanyutse kera nariyumva ibaze icyo gihe nabaga ndi kurwana igaga hege history economy jo entrepreneurship n'abandi masomo ariko mfite izo confidence barangije bavuga ati burumwe natange nimero yiwe kugira ngo nitwangize ishuri tuzakore groupe tujye ducatamo nje ndabwiye ati njewe na phone mfite na na simu card mfite ngiye kuba nimero ya mail niturangiza kwiga muzamuhamagare mu mubaze nimero ndi gukoresha yego bati baba janki koko twarababwiye aho yabuze na simu card ya senyi cyo giye yaguraga senyi Airtel yo bayitangiraga promotion uzaniranga muntu bakakuvivura batuye buze niranga muntu ngo bamuvivure taba janki koko ndabihorera tuva high school nje urumva high school nari umuntu ku kigo ni nje wari ufite tatuwaje nje nyine izi mfite n'uyu munsi ni nanjye muntu wabaga wambaye nyine akambwe ka fresh ni nje muntu waba nani mfite na award ku ishuri y'umusani w'umwaka ku kigo kabisa urumva ko nje nabaga ndi umuntu uzanye na ba social mura nyiga high school narati gitaye nziranye na ba pifra nyiga high school nabane gide general bari mu bihe bitasanzwe rero ku ishuri aba nk'amasho ugasanga ni nje abantu baza ariko abanyeshuri nyura bizi kuno babapingana ibikenewe so turangije kwiga rero high school nje nganiza umwenda umwe ati njewe nikundiye ibintu by'imideri kuba nacuruza ibyangwe nkambika abantu bagasa neza cyane kare byo bintu nuyumvagamo cyane yego umumera aranyumva ambwiye ati njye nawe mfite ubushobozi burenze nagukorera wenda ibintu birenze ariko nawe uwa mbere mu gushyira itafari ku bintu ukunda aguha iki gishoro runaka meri wanjye ndabyibuka bwa mbere amafaranga nambwiye yarambwiye ati ukeneye nkanga itamubwiye ati miliyoni urumva umunyeshuri ukiva secondaire miliyoni ati miliyoni si ubwo zarangura ibintu bingana ati ni miliyoni nkeneye ngiye nkigeza aho nshaka
amumera arayibikuza kuri sako arayizanya nisize ku musego nkajya mbyuka nyibara niko kazi nari mfite icyo cyumwe nkajya mbara ngo ndebe ko nani ijana ryavuyemo muri iyo minsi ko nagendaga nkomeza kubara nagendaga mbaza abantu banyambikaga bitwaga bazaitsev nabandi kugira ngo bandabure se bibora by'imyenda barambwira ati miliyoni bati uracyari kujya mu bintu bya miliyoni ati miliyoni ni amafaranga y'ubusa bro ayo ni amafaranga warya icyumweru kimwe agashira njye nkumva ntagaba urumva icyo gihe nibwo nanyanye high school nta nzoga nta tabi nta kintu na kimwe ndi fresh and clean kandi bakubonaga hitabi bakubonaga huru mu gihe impamvu nuko nari mfite amatatuwaje icyo gihe bumvaga ko umuntu ufite tatuwaje ari umuntu wishwe n'ibiyobyabwenge rero ikintu naje gukora icyo gihe urumva bampaye miliyoni nayo mbona ni nkeya bitewe n'ibiganiro nagenjyana n'abasanzwe bakora ibyo bintu baza itsevu n'abandi yego so turagenda ndicambwira mera atari amafaranga ni make ati bigenze ute se kutaranarangura ni make bitewe na shop nshaka gukora n'ibiki arambwira nagufasha iki ndamubwira njyewe wabungurijeho gutya njye nkakura nkwishyura atangira na shop isanzwe nyine nuko nese nangira njya mu mujyi mera mu biceri njya mu mujyi urumva nagomba kujya nkora mwishyura mwishyura yego nangira mu mujyi nkajya nkura mwishyura mura n'umushiti wanjye witwaga Rafat Kaboy respect kwa Rafat Kaboy arafati akajyaza kuko twari tuzanye mu gatsata abarambwira atari kumanuza igitero cya danje waguza n'abantu bazajya bamamaza shop yawe nuko yaje kumuza nande na Rocky arafata amuje na Rocky arambwira ati Rocky azajya kunyuza kuri filime abantu bareba ibikorwa bya yana kuvuge muri filime abantu bajye baza kuguhahira byoroshye nuko yamuje nawe so rero Rocky nge ndamubwira ati njyewe nubwo ndi muri ibi ariko nkunda umuziki mfite n'ibihangano ndabimwereka akabyumva akaza ati wateguye icyangwa akambara kigendera nariko mfite indirimbo ati nta kibazo ushyire kuri WhatsApp bitangira gutyo nkambwira Rafati ni mu pushing nanjye nyine kuri filime kumwe batangizaga indirimbo Arafati Kaboy abijyamo ko yabaga ari kumwe na Rocky kagiye gusobanura abijyamo akajya kina ingoma zanjye n'ibiki Rocky kahora aza buri munsi agira abona mfite discipline ndamwitaho nta nubwo mugora n'ibiki ageraho yumva ko King Lewis yaba umusani bitewe n'uko njye icyo gihe nishyura godio nishyura video nkamuhanga ampushingira aya batanaye kininge nkakomeza nkakora ninde so rero nyuma icyo gihe uko yafashaga mu Kadafu na Genius 44 nza gukorana ingoma nabo ari njye wabita igitiye icyo gihe ndayimuha nk'umuntu wavuga akaba managing abantu baravuze ati mu Kadafu na Genius nago bahurira mu ngoma imwe icyo gihe yafatanye beef njye mbahuriza mu ngoma imwe nyiharuka indamwe ati dutwikira so, nibwo twatangiye gukorana bisanzwe ariko nyitwa King Lewis so rero we yatangiye kubona ko ndi serie wenda bitewe n'abandi bagiye bakoranaho cyangwa yagendaga kwambaraho atangira kumbwira izi n'ikindi wori papa cyangwe kwa ko nge nayo mfite indirimbo yitwa papa cyangwe na Mukadafu na Genius 44 ariko nitwa King Lewis nge ndi kwivuga uburyo ni papa wiwe abanyabyangwa abantu bambara neza bose so, arambwira ati King Lewis biragoye uzahinduriza ati ko ibaze King James arahari King Lewis ati nago ibi bintu bishoboka niwe wese umbwira ati King Lewis nago ari fresh ahubwo papa cyangwe rya soundinga biri unique niwe muntu waba ufite iryo zina kandi none ryaba riri ku Rwanda Magrade hano ugakanga abantu nuko nese mvuga ni none umvuye kuri King Lewis mbaye papa cyangwe ubwo byari biri muri 2019 biri kurangira 2020 gitangira sasa ukwa mbere ukwa kabiri ukwa gatatu kugitangira ndatekereza niba nibuka neza nibwo hese haza ati lockdown hagutse icyorezo mu Bushinwa kiri kwica abantu ibi n'ibi n'ibi aribwo nge nayo imaze umwaka kandi ntaratangira kuverisa noneho kuverisa nyirigishoro yego abaje ngo icyorezo kiri guhitana abantu mu Bushinwa ngo bari kugwirirana bagapfa ndavuga kandi ubwo nibwo nayo yambwiye ati guhera mu kwa mbere namaje gufatisha kuri konti uzajya ubona ama nimero ya konti ati njye mbona amafaranga yanjye hano icyorezo ati twatejemo natwe barajyahe ko twaje ndavuga ni iki cyorezo noneho kiraduhitana ngiye kumva ati umuntu wa mbere mu Rwanda yagaragayeho korona bati mufunga amaduka ibintu bicyasigara abacuruza ibiribwa n'ibintu byifite umumaro abantu ndavuga ni noneho birandangiranye ndavuga aba bana twiganye bagiye kunyota noneho
bavugaga batarabona amaduka arafunze tugiye kuba turi mu rugo ibintu by'imyenda n'inkweto nibereye mu rugo mbona rokarama magati uri hendi ni mu rugo ni hari imyenda se ufite ko nshaka kwambara ngiye mu kiganiro ni nayikubone hari imitse nari mfite ati sasa ati yitegure tingiye gukorana ikiganiro na yago titwite witunzanira kangwe keza kameze neza ugasukuye ni ntari bikarateguye icyo gihe urabyibuke ko mwadusanzana ubitakiri manje ari ufite imodoka nkinjiramo mbanza ndabimweza arambara amera fresh arambwira ati turaje tugufate njyamo ntazi ikinzanye mvuga ni nanjye n'umwanya wo kuruhura mu mutwe kwa kubona nsoma inkuru ngo abantu bapfuye gana bapfuye toga bapfuye mari bishwe n'icyorezo yari amahirwe ngize yo kuva mu rugo ndavuga ni eh reka nanjye mbe nigende byibuze ndagaruka bwije ndebe filimi imwe byirite nsinzi tugihura turaciringa tujya ahandi hejuru ahantu twagiye bwa mbere babazanye kamera n'ibitsi mu restara na wa wundi wari ufite n'indirimbo ya restara wagukoreraga wari umukameramani wawe yaje gukora ingoma ya Urist irimo ba Evry ba yego yitwa Jeune Jeune Montage Jeune Montage ya... Jeune Montage abazanye kamera ashyizeho mikoro bashyizeho biranze roke kwa story naje mbatero avuga ati ariko iki cyana zira story wavugaga wa cyane wabasha kuzivuga imbere ya kamera ndakubwiye ati nayibasha roke avuga ati zo yavugaga ni nyarungiraho n'izindi ni ngaho uje imbere ya kamera bacanye mikoro iranga yanga kuvuga ndavuga ati sha umwaka abana twiganye baneye nizawukira tuba turamanutse ngo tujye handi hepfo mu Madive dushyizeho biranga uhita uvuga ati reka mpamagara umuntu uvugana n'abantu bo y'igikondo tuhita tujya kwa Evry Gikondo urambwira ati ntiwibagirwe story wateraga tujyeho gifite za confidence cyo gihe nari mfite ubwa coordinator akagofero nagahindukije inyuma ngenda mvugana ariko nge baranze ino baranze tugerayo dukora ikiganiro cya mbere urambaza bimeze guteye home ibitsi dutera story urayipostinga kuri IG kuko abantu bari bahugiye ku mbuga abantu mbona basaze na Instagram nge nakoreshaga nayo haba harahiye bwa kabiri abantu bavuga ati dushaka party tuyiki cyane dushaka party tuyiki cyane uzana none kutureya mu gatsata udusanga mu Madive urambaza atahuri ni henda uvuga ati ni Dubai n'ibiki nabyo ndabye scroka turahashumika ari bwo icyo gihe wambaje ati crush wawe ninde ni crush wanje ni Bianca uko Bianca namurebaga kuri Flash TV ndi mu rugo ngavuga ati iki cyana magararanye nacyo ndavuga ati uyu niwe crush uburaje ho murambwiye ati twagiye tugakora turagira hakemi insuramo abantu barandika ati dushangahure na crash we dushangahure na crash babitije murindi tuvuga ati twagiye Bianca umuzanye mu mujyi nka surprise urabyibukaho nakoreraga nibereye mu kaduka ndi kwikina mvuga na harimo ibirombi narazwe n'abakuru n'abasokuru n'abacyo mbona nguye amagambo ashira ivuga mira nk'igikeri mira nk'imbeba nyimubona ndavuga eh ntabwo bishoboka impumuro yonyine yahagaze mu muryango nyumva impumuro ndavuga ni uyu ntabwo ari umunyarwanda kazi uyu ni misi wisi uzwi hano birandenga icyo gihe turaciringa nawe imbona rihambo icyo gihe umusaba ko yazama ikiganiro live kuri TV ahita ama ikiganiro hehe ku isibo yahise yimukira icyo gihe ku isibo ama ikiganiro bagikorera igikondo ndagenda turagitwika cyemo iminsi ubwari hariho move ya Sky 2 akorana na Irene birirwa bakora ibiganiro nje Irene arampamagara nk'umuntu nzi wo mu gatsata none w'inshuti ya Rock bakoranaga ibiganiro arambwira you know what papa cyangwe cyadukorane mbibwira Rock iro kamwe ati nayo mwagenda mugakorana ngiye ngo dukore kuko ko abantu bari baga the choice ya Philip Tana na Irene nabarebaga yago bavuga ati kiriya cyana cyo kwayago na Sky barahanganye mu gutwika yego none ngiye njayo nzi ngo ngiye kwitwikira bya bintu kumbi bazanye Sky baramuhisha ngo nze kuvuga ahita nyica mu kiganiro ubwo na Bianca crush arahari ariko yaje mu kiganiro cya takeover yikoreraga ndaza ndatangira ni
kwa Queen Elizabeth se siho imiteguro yavuye ndatangira nditwikira mugiye ndi gutwika ndabwira ati nge mfite ibiceri byinshi n'ibirombe n'iki ngemeze neza ndumujene ushema imana barangije ate ati byo bintu wabihamya ni mbona sikaye tubamufungure mu modoka yari imparitse nyuma abaraje ate nukazajya uza kubesha abantu kumwe avuga yasaze ngwe ngo urajya gufera abantu ngo uri umwana ngo mubakire ngo ufite ubushobozi ngo nibitse umutima uyitumvamo amagambo ashyira ivuga mbikirage ndavuga ni none isinyikaragiye ibyanjye birarangiye ni nabwo bwa mbere nari mbonye Skype bro uzi ibintu byabaye Skype wese avuga ngo ntabwo dukunda abantu bafera urabizi ko njye naje ndi umuntu ufite confidence mbumvisha uburyo cy'abajene tubayeho neza twanakwigira tukabaho neza mu gihe Skype yazaga avuga ati njyewe ntabwo meze neza mundemera ahubwo mushyireho amafaranga turebe buzima buri kwanga njye navuga ati ubuzima bumeze neza life ukisayikoshi ni gute we yaravugaga ati ni bakaro bakaro mushyire kuri iyi nimero noneho mbona nguyeho ari n'ubwa mbere duhe live bimwe ajya avuga ngo turaziranye kera yarababeshyaga n'ubwa mbere twari duhe live ahubwo yaraziranye na Grafferi wanjye ariko njye ntaramubona live yego bro isi itinyikaragira uhita ugira ubwoba amagambo ashyira ivuga nawe ibaza aka kanya isi ubona umuntu wari uri kuvuga ibintu runaka ukabona uje kukunyomoza bamuteguye ari intwaro rokete umutima wese umana ukwitugwa munda kumuye wumva mu mutima wavuye hano ugwa munda ariko batangiye kukugira nawe kuva kera yirego ibyo byatangiye kera abantu bazi ngo ni ibyo ngiye kubona mbona vuye mahita avuga ibyo bibo abantu bategura opponent wawe utabizi ntabizi uzi none ikintu cyabaye ubwo icyo giye we yari yaratwitse avuga ngo wabagaye papa wanjye njyewe nza nitwikira bya Ebola ngo ndimanuke none abantu bavuga ati ah kwayago niho biri kubera kiriya cyana cyaje nicyo gifite swag gifite potential baricara na ya genga bati agiye kukuzimya kandi none uyu munsi birisobanura ati bagiye kukuzimya urumva ati bagiye kukuzimya mubagereranye ukumva icyo kintu ati rero niba bagiye gukora tumuzane tumwicire mu kiganiro ufite icyubu ngubu papa cyangwa afite ikintu icyo gihe urumva bro icyo gihe baramuzanye nje ntabizi mu kiganiro nganyicire mu kiganiro ari mu modoka imodoka kumwe nicaye gutya imodoka iparitse kumbi yari yicayemo natangira ndibaraguza ari kumva ibyo ndi kuvuga bamuteguye abavuyemo kuva kera bro njye nanika ngo Jehova ntiyatuma ndaburiza ntibishoboka Skype icyo gihe se avamo nyine avuga ibyo bintu byose n'iki arangije avuga ngo ya ngo niba atari kubeshya ngo nangurire ikawa tubibone Hari abantu bavugira hejuru. Icyo kintu bro. Umva papa cyangwa hari abantu bavugira hejuru ababumva bakagira ngo barimo baravuga kuri kubera barimo kuvugira hejuru. Yeah, kubera bavuga cyane. Kubera bavuga cyane basaraye. Yeah. Inzasa yazabo. Icyo gihe rero ikintu Jehova gukorera. Abantu bakagira ngo ni ibyanyabyo. Yeah. Ikintu cyabaye icyo gihe kuko yaje gutyo wa Jehova wanjye utajya unsiga abaraje aravuga ati namikawa nibitsi niba koko ari umuntu umeze neza nibyo nambwire nimero yiwe Bianca yari ahagaze inyuma ya kamera yaje mu kiganiro cya The Choice na buryo arangije arabireba nk'umuntu crush wiwe avuga ati nawe natuma crush bari munyuzamo ati we tubwire nimero tuyagushyirireho ndangije tampindukira urumva none umpagarariwe n'ingwe tankura ku gasudi ndamwaninje ntago nikoraho vuga nimero team ishyiraho amafaranga urumva ijya kunabarenze arangije aravuga nimero 078 kangahe kangahe umukubitiyo kibi yasakuje babamutayeho kibi se yavuze ikawa se babamutayeho kibi ngumva ngo dore nka kireyo ngo kibi cy'ikawa ngo za kabiri zabo ndamubaza ni aya bibiri umuhinzi mu gitondo arabyuka agafata isuka agakubita mpaka saa 11 kuri bibiri nyaguhereye ubuntu wakabanje no gushimira bibiri kuko hari undi utayabonye ibihe turimo bya lockdown bibiri none isusara ngo nguhaye bibiri ndabumwani ngaho njyemo igihumbi ngoya ngo njye ngo nabushobozi ngaho ubwo mwandira akanyenyeri ni ngaho rero ceceka kuko njye mfite icyo nkurusha ndata ikiganiro kirangiye nese nta mfite ubwoba mvuga ni ibintu nkorewe bamamagaye rokeni ibintu bimbayeho ntagahuma munwa mpamagarira Irene umubwire kiriya kiganiro ntazacya prodinge ubwire ni nawe yari akeneye bato yarangije no kwiyita izina yarangije kwiyita izina kare ira premier
Roke nyiri mukoze ati oya ati nago ibyo bintu bishoboka. Atakunaka gambani nago bishoboka. Ni byabaye. Ati reka muhamagara kimuhamagara ati kiganiro kiri kurebwa. Ati kigeze mu bihumbi na basaza abantu nicyo bicayeho. No yamana yanje rero. Muri comment abantu bajya mate Skyto ari warigenje tubonye umwana uguhangara tubonye umwana uguhangara. Nje ubwanye nari natashye kuko yari yanungwe numva ko yanyishye mu kigano nkuko bari babiteguye nganyicyo. Itamvugana izindi. Umbe yaje uba yakurwaniriye rahari. Yavugani burya jarahari. Yanamuriki abantu abereka kuri n'uputo. Nje yavugaga sakuzanje nkavuga utuntu duke namutinye ko nubwa mbere yarandutaga andusha imyaka. Andushye imihanda andushye urumva none hari n'ibintu bateguza umuntu wakwiteguye bro umuntu wakwiteguye burya niyo waba ufite ukuri kumutsinda biragoye ndavuga eh mbona abana watwemeje ndavuga eh niba Jehova none andi inyuma sasa harahiye mwavugaga mutarabona kumbe mfite umuntu ndi inyuma bigeza nuko natangiye none itangaruka bwa kabiri none kugira nereke ko nje nta kibazo mfite mamagaire ndamwani ewana dukore kuri iki cyumweru turakora na umwani none uri ya muji burya kijyaje wamuza mutunguye nje muzane none mugure na gaze mugure ni nkweto mugure ni biki cyakoze kugira n'ubutata zongera kuvuga burya ari yanunguye ariko nditeguye inkweto gaze n'ibindi akenenge ndabimufasha abantu betavuga ati nuyu ati burya niwe twumvaga nuyu wari buzaza ati niwe cyangwa niwe ndabwiye ati nimuhumure ni njyewe nimuhumure naraje ntabwo bazakomeza kubacyoresha amari tugomba kwigira nk'abajene umujene ufite amaboko abiri amaguru abiri kubwira abantu ngo muncorere njye narabyangaga kuva kera nari umuntu wumva ko umuntu agomba kwigira nta mpamvu yo gusabiriza ngo nkorere ibinkorere kandi abose sibyo birirwamo sibyo barimo eh sibyagiye base fonte twubaka amazu turabyara tugatumiza itangazamakuru tugakora ibiki ariko bikagaruka ati narunaka ariko si kuki abantu badahumuka ngo barebe ba banyarwanda bose babyeye batumije itangazamakuru nabyaye mu mfashe ariko uyu munsi nabo babyaye niba bemera baba ari za rwinyana abana babo bari za rwinyana ngo nibakore igikwe urumva bro njyewe ndikorera urumva abantu koroni ikomeza ijyamo abantu bavibinga amastori n'ibiki so nibwo rero abantu batangiye kuvuga ati saa kuyu mupeti kahora avuga ibibora byinshi ubundi akurikira exactly kuko amaduka arafunze gura tumureba gusa tumuha views ku biganiro ntabwo byagiye niki twamufasha njye ndababwira ati njye nikundira imiziki urabyibuka ko ari we muntu wa mbere numvishije igishinwa nari mfite kwa element indirimbo yitwa imbeba unsabira igoro mabana ba bantu bajye bavuga ibyo batazi ngo runaka ngo niwe watigise korabo wishyuye ibiki korabo ya igoro mabano ninde wayishatse ninde babwire turi hano ko bakumanagingaga ninde wayishatse babwire wayishatse uyu munsi noneho tugiye kuvuga uko ibintu byagiye biba ninde washatse iyo korabo mbone gukomeza ibindi twa oya management yawe oya vugisha ukuri wijya kubeshya abantu yago big najye turarikura korabo yanjye nayo igoro mabano ninde wayishatse ninde abantu babanze bakure icyo kintu ariko abantu bagiye bamenya ukuri ninde washatse iyo korabo ninde washatse iyo korabo ebana iyo korabo ngiye ikintu nibuka nuko naguhuje na igoro mabano ebana muhita muhuza tuyi ndirimbo iti ari ndimugize mu ruhare ndumva na Clema niba Clema ndumva ndaramuvugishije na Clema icyo gihe niwe wa mbere wamuvugishije I think no namaze kuri wowe ubwira igora tuki gipeti n'ibitsi igora avuga ati kwa unirwa mbona mukurana ibigano bitewe n'umwana wawe na igora yemera kuduha korabo iriya genge yari izi Clema yamubonaga nka Jay-Z wumva gatabaho bari bamuzi bari bazi igora mabano bari wumvaga indirimbo ze nanjye niko nabibonaga iyo korabo ibaye indirimbo yitwa ngaho twasohoye imbere y'imbeba ninde wavuze ati indirimbo irarenze barayanze bari bahungiye Tanzania bagiye gushaka iki
urabizi ibyo bajya gushaka Tanzania ariko ibyo bintu byivugire cyangwa yewe si do do urahindutse bigi turayikura ariko byagenze gute nago nabyibukaga ukuntu nabyibuka ngaho nyikumvisha ukayumvisha melody na Pius mujye kureba wa mukecuru wavuye mu mwuka Imana imwiruka idashira ya wa mukecuru wa urabyibuka ibyo bintu indirimbo ninde nayumvishije ni ngewe wayumvishije bande abo ngabo bavuze melody na Pius bavuga ngo iki barayikunda fo uma voice note yandi yabo ya melody na Pius bavuga ngo iki indirimbo ni fresh sana ni hit isohore tuyumvishije wa muntu yavuze ngo iki ngo ngene comedy ngo wapi ngo wapi ngo wapi kandi uyu munsi aravuga ko ari washoye kuva kunangirira ariko ni indirimbo mwamenyeho yarayanze avuga ko ari we washoye kandi ariko bivugwa nago mujya mumubona avuga ngo niwe wanzanye ngo imbaraga ngo yishyure audio video njye nyikumvisha arayeze tuyumvisha melody na Pius abashene bajye bereka gucenza nga cloud ku bintu by'ubugoryo icyo gihe ntabwo ari we muntu wa mbere twayumvishije icyo gihe mwagiye muri kugugu melody siwe wivugiye ati tuyisore eh papa cyangwa yari ishoreraga kishyurira audio akishyura na video byose bikabitirirwa mwagiye muri kugugu bugoryo mwavuye mukavugisha ukuri Bavumukavugisha kuri muka uriya mwana n'umunyamateko twamukurebye twa dushawe icyo giriya ndirimbo ngaho kugira ngo ibeho byanyuze kuri yago wo nguwo wagiye akavuga ko ngo yago TV show ngo ntabwo ari ngo ari yange ariko ibi wamuga ni papa cyangwa Clema yamubonaga nka Jay-Z na Knowless akamubona nka Beyonce yari role model urabyumva rero kubona dukorana ibiganiro yagombaga guhita avuga ati eh kuko mpura nawe arabizi ko umuyobozi wabo arabizi ko ari we wansabaga ibiganiro nta biganiro nigize musaba warabizi ko ari we wansabaga ibiganiro bwa mbere mpura nawe urabizi ukuntu ko yari ameze urabizi ko ya urabizi ariko uyu munsi mumaze kumva ngo amayoga abaye menshi muri mwe ibisururu ibigage bibaye byinshi muri mwebwe mutangiye kubyimba amatama mutangiye kubyimba inda mutangiye kumva mukwiye no kubyimba kuri yawe oya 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 bombo yo muzongere kumenyera izina yago n'umunsi numwe kabisa iyo timu yanyu mukomeze mukora akazi kanyu ko kwangisha ko gusharinga urwango mwe musharinga urwango nimukabeshya abantu mwebwe musharinga urwango nta rukundo musharinga nimukabeshya abantu niba ushaka kwicara umwana nk'uyu nguyu w'imyaka 21 22 papa cyangwa ukicara hari ukavuga ngo ikintu cyo nyine ngo wamufasha ngo nokumushyingura Nibura umuntu w'umugabo ushaka kuvuga icyo kintu kakivuga kuri kamera. Uri umuntu w'umugabo ufite ubwanwa. Gasopo ku izina yawe. Mujye mwataka andi mazina ariko murabizi ko dufite amakuru yanyu dufite abakuru amakuru yanyu y'abagore mwabyananye nabo. Turabafite nabo natwe twabazana dufite amakuru yabo. Mwahemukiye abo mwagize gute ubutaka. Ubutanguzongera kumenyera izina yawe. Ikiganiro wandikeho ngo twana twirirwa utwo twana twirirwa kuma inyuma y'amarenzi, inyuma y'amarenzi ya kamera. Tuzazana ama video ya ubutaha. Ni gasopo. Eh. Ari gi umuntu acishaga mukagira ngo ni injije imana, mukagira ngo ni ikigorye. No. Ubwo butimo bwa nyuma murimo namagambo muvuga, natwe dufitemo abantu aho batuzanira bakatubwira ngo dore bari muri ibi. Bakaba ari coding. Bakaba ari coding bakatuzanira amajwi yanyu muri mu bugorye muri mu ama video yanyu. Ariko mwanyiza mukavuga ngo nitwebwe ngo babi. Yo, cyangwa komeze tubwire angana gino point 3 buyiveho. Tugeze kuri warashoraga bikabikabitirirwa. Yego, ngaho urabyibuka imbeba tumaje kuyigara. Indirimbo yitwa imbeba oyituye ngaho. Nayigize mu ruhare. Indirimbo yitwa ngaho uyigira mu ruhare. Ikiganiro cy'ambere ukigize mu ruhare. Ngiye wakigukoresheje cya gatatu. Abandi baboneraho batanyana bo kujya baguha ibiganiro. Bavuga ati ntari urabyuka ko nabikwaje karambwa ati ntari bi. Genda ubaganirize nari. Yeah. Dutangiye gukora hanyuma tugeze ku ndirimbo imbeba irasohotse tugeze kwitwa kuntutsu urabizi ko ari melody wanditse iriya bora amaje kuyandika turi muri studio dusanze nyuma wa mu boss wanjye niba ko kari wategitaga collab yari inshuti y'uwo muntu n'uyu munsi ni inshuti yatwimye collab ariwe waririmbye chorus njye njya kwitigitira nde Juno mushyira mu ndirimbo barayanga urabyibuka ko nigeze kweza indirimbo irimo melody nka kweza nirimo Juno ibyo bintu nabikoherereje melody turamubura uwo muntu uvuga ngo yantigiteye kurabanyishyura indirimbo melody yamubuze gute kandi umuntu birirwana bari nishuti banirirwana melody yanze kugira iki muri video yanze kugira iki mu ndirimbo njye njya kwitegitira Juno niba mbese Juno azanyomoze ngo
ninde wamuzanye mu ndirimbo yanjye indirimbo turayisohora uzabaze witwa Izkat wakoraga video zanjye uzabaze witwa Izkat ngo ninde wakwishyuraga amafaranga kugira ngo abantu bajye baza kubasikama ninjye wishyuraga Izkat ku Izkat yari umuntu wo muri karitsewe n'uwitwa Oscar Dos uwo muntu yaraziranye n'abo bantu ninjye wakoraga mu ikofi yanjye iyo si indirimbo ya gatatu tujya kuyitwa Wanzonze wa muntu wavuze ngo baranyibagiye ngo abanyarwanda bose niwe waje anyereka indirimbo za Oleg arambwiye ati ari umupeti w'umusazi umeze kimwe nkawe mu Burundi wasajije abantu ati bamwita Oleg Delegue General ati mukuranye indirimbo bya birenze nyimwanditsira namwanditse nawe ari umufana wow ati wowe urakaze ndamubwira ati ya asante sana asante sana ambwiye ati ndambwiye ati asante sana Oleg ambwiye ati njewe simvugwa mu izina Delegue General ndambwiye ati wowe urakaze ya man ni ku iyo ndirimbo yesi baho turayipanga aza mu Rwanda urabyuka ko mu Rwanda nahamagaye barandabwiye ati uregemeye kuza mu Rwanda ariko kondisiyo nuko aza tukamumenyeraho kuba kurya byose nibike tugakorodiyo na video akabona gusubira iwabo twabanaga na bariya baniga ukuza hantu babaga naho nabaga na urege niho babaga iyo korabo bayitanze iki urege nta n'ijana yatwishyuje yari umuntu nawe wakunze ibikorwa byanjye yizira mu Rwanda turakora ko n'ibyo niba bimumenyeye Orege kuza. Oya n'umushiti wacu witwa Gasana. Gasana. Niwe muntu waduhaye aho ku. Aho ku ko ngicyo giye nabaga kwa Amerika kandi sinari bujyana umusani uvuye hanze kwa Amerika. Kwese tubiba ngombwa yuko ngiye mva mu rugo nkaba ngiye kubana n'umushiki wa umushitsi wanje kwa Gasana. Audio ya Wanzonze niwe wayishyuye na video? Byose bro. Tujye ku ndirimbo yona social mula. Tuba turaje. Tujye ku ndirimbo yange na social mula ariyo yarangije urugamba rwose. Icyo gihe social amazi iminsi ari mu bibazo runaka sora indirimbo ati wayibye ibintu yibasiri watamerewe neza njyewe kwa kunakuze nkunda social mbinyuze ku mushiti wenda mubwira ati you know twakurana ingoma woni king pazo icyo gihe urumva we twarishimye bisanzwe arambwiye ati mana ati social twaye kumwe ndamwe ati ndamukunda ndamufana kuva cyane ati mwakurana ingoma nawe yumva ibora byawe nuko nguko yamaye social turavugana social ambwiye ati tegura bora dukore mujyana muri studio abona n'uwo ruzi ko nge mfitanye gahunda ari wo urimo kubyikorera ari witwa King Pazo wamuje na social ariko ari nge wishyo audio ari nange uzanye social mode uri kumva bro ba bantu birirwa bababeshya ngo twafashije ngo umupete muzamubaze ngo indirimbo tuyikora byagenze ute baravuze ngo iyo ndirimbo y'umuzimyi ntago izigera ijya kuri cano yacu uri kumva icyo kintu barayanga barayirwanya ngo ni umuzimyi ngo ntago azigera ijya kuri cano yacu ikintu cyo genge nakoze navuze bite n'uburyo numvaga indirimbo iryoshye numva ari n'ingoma ya danje ndavuga ati oya nge nzayishyura ko sosho n'umuntu wamamagaraga ati se indirimbo yacu igeze he bakicuranzemo amagitari wambwiraga bambwiye ati je element azashyiramo bro tukivuga ibyo bibora habasohotse indirimbo yitwa Mata ya Philip Tana Sosho iba hit itarabayo ibaye hit baravuga ngo yazutse ngo umuzimyi yizuye ngo bavugaga ko social mara ari umuzimu. Ni ngo ni ngo ndashaka kujya kuri cyano ya. Ni kintu ngo kimuzuye ngo ni Philip Tang ngo ngo Philip Tang ngo ni umudije. Ariko murumva ko abantu bangisha abandi. Icyo gihe nge ndababwira ni bro. Murumva urwango nababwiye ngo bashare urwango. Twe twamukunda tukamukoresha bikari ibintu bya danje. Icyo kintu bakoze barambwiye ati twebwe wapi kabisa. And they pretend they ba pretendinga ko batabikora. Eh byo bintu ba pretendinga ko batabikora. Mubamenye bro. Uyu nago tugomba kujya tubeshyera abantu. Nabo bajye babaha proof. Social mura muzamubaze ibyo bintu ndi kuvuga na warabize indirimbo yitwa bambe niyo ndirimbo ya nyuma nakoze mba muri iri ya gang ni nayo ya nyuma yari ya prodinzwe kuri acano ya gang uri kumva ikintu cyabaye babonye indirimbo yitwa Mati bay hit bahise bagarura icyizere social mura nacyo bamugaruriye bro nacyo bamugaruriye nje wahubwo Izkat yaramugambiye ati ya bora wanyweje ya social ni ya danje bo barambwira ngo Izkat ngagucanga ndababwira ati reka rikugwenda ati tuhe Big Godwin ati n'umushiti wacu atazayikorera kudufasha gusa kuko n'umushiti wacu ati nta bintu bya danje zaguye nge ndababwira ati biteni nuko Izkat twakuranye since day one ari we director wanje ari we muntu nizera ari nawe standard nshaka nge niwe nshaka bati wapi ati mana ati
ebi nibiki mwakora ndabwira toke nibe ebi mwumva twakorana ari nari bari inshuti yanjye kuko nge sinshuti yanjye cyo gihe nabwo yari akaba inshuti yanjye ubu ni inshuti yanjye ndabwira ati twakorana sinzi ibintu bapfuye na ebi Godwin muri iyo minsi bakigirana ibibazo ebi bafate ya ndirimbo ayiha kasuku kwa undi wa direct indirimbo ngaba yumva ashaka made ayiha kasuku kasuku barayisohoya ati kasuku featuring papa cyangwa ndi social mo yayise ngo iki yayise ngo igikwe by kasuku featuring papa cyangwa ndi social mura ubwo ikibazo kasuku yari yakigiranye na boss nje nta kibazo mfitanye na ebi kuko twari tuziranye ebi tayi akasuku ati kugira ngo boss wanyu atazamenyera ndaje mbaye mukire urumva ariko ikibazo kiwe agiye kukinzanamo kugihangano n'icyo urenganye kubera undi muntu undi muntu indirimbo babara ya prodinze kasu abara ya prodinze ngigikwe by papa cyangwa by kasuku featuring papa cyangwa andi social mur nje ni hamagara umuntu bitade kandi ndamubwira ati njewe mfite projet ngiye kwisohorera ariko kugira ngo abantu bayirebe ndimo ndatekereza kuba nafata nka roke nka mukoresha ubukwe bikaba byavamo ikintu arambwira ati okay wamubwiye se ahubwo akagikora ko n'undi yujuje imyaka urinda umubwira ngakora igikwe cyo muri namuteye inkunga mugakora igikwe ko muri gengi iyoboye mugakora igikwe ni ntaribe numvisha ati ndamureka mbikojeje roke n'imana igitekerezo numva igitekerezo cyari cyavuye kuri nde izikati timwakoze video y'ubukwe mana yindirimbo ugafata nka roke kari boss wawe mugakora ibiki bimukojeje yanga kubyumva ati nge nararahiye ndahira abanyarwanda ko napfukama cyangwa nkurubuka ati nge noneho muri video z'ubuka tuzana cyane witwa Junior mbimukojeje ati nari bate ahubwo ni ryari video iri ryari ko Junior kuva cyari umuntu mwiza ugira umutima mwiza unumva ati ni ryari ati tujye muri iyo video tuyica ndangije mbibwiriza ikata ati Junior yari tayari kujya muri video ati wait Junior yakoze ubukwe bro nta kintu gishyigiye kwereka abantu atahubwo birarutwa uko wakwambara iko tukabwikorera kuko ni nayo nyiri ndirimbo atari ko nihajya muri amuntu uvuga ngo nta gikwe kuko ari byo bamuziho irabavayo yego abantu bashaka kubireba ko yinyomoje ariko we n'umuzana uriya Junior yakoze ubukwe wowe barabibona ko utakora ubukwe ni ibintu bisanzwe biba biri video ndagenda ndamwigisha arabyanga genge turamwigisha arabyanga bro nkajya mbasohokana ku bicere byanjye kugira ngo mbabwiye baze kubimunyumvishereza umuji kandi ari ibintu bisohokera kuri channel ziwe cyangwa watangaga keya nawe keya kuva kera si we gusa keya banye amista keya no uziruba ahubwo turamwinginga ariko icyo gihe aragorana avuga ngo ubuse ngo wabona unyishyuye ngo ngiye video nagiyemo hari umukobwa yari yaragiriye muri video yagitingamo cyari yasohoka arambwira ngo bamuhaye ngo miliyoni zingahe ngo ibitsi ngo ntabwo yajya muri video gutyo gutyo ndabwira ati ukeneye angahe nyakwishyura kandi uwo muntu ngiye kwishyura ni ibihangano bizajya kuri cano be binamwinjiriza kandi basi kugira ngo utanyicira ibintu bite n'ibyo nge nshaka ukeneye angahe ngo tubikore nk'akazi uzi ikintu yavuze ati nkeneye aya runaka n'ibitsi ni menshi nta mafaranga menshi njye ntabwo ndi nkabo bajya kuvuga ngo twararaga ngo twishyure audio video bro uzabaze element ngo wowe uhurana cyangwa wari uri kumwe nande na kinyoni bro nyakwigendera kinyoni imana imuhire ukuri dashe abo bantu bari bahari uzamubaze ngo njyewe wowe element uhurana cyangwa ninde wakwishyuraga ese wowe bigeze baguhamagara ngo session ya cyangwa cyane njye wabahamagara gatumaje kuri codingani reka tubabwire baze bumve ibyo twakoze session na rimwe dutanye cyane njye wabahamagara ati muze mwumve ibyo twakoze bakavuga ati ubwo twahe turi hafi aho ngaho muri kaga ugoroba bakagakungu reka tukunyure barangiza abantu bakajya kubabeshya ngo twararaga amajuru ngo tumwishyura ngo tumuta imbaraga bro imbaraga njye zanjye ninjye uzizi urumva ibyo bivuyeho ingoma turayishutinze hazamo n'ibibazo wenda runaka bitewe n'ibihe twari turimo ko hari umubare runaka utari wemerewe kubura ahantu hamwe ibi bibazo video irarangiye njye nihamagara dekati muha amafoto muha amavideo wakagira ngo ni bwa bukwe namubwiye ko bazakora noneho bwabaye nawe ntabwo yari azi ngo ni ibintu ndi kumubwira ngo byafe kuko yarambwiye ati mubwira kuri ubukwe bwa nyabwarakuze n'ubundi yego njye mwoheza amafoto ati bwa bukwe bwabaye ndicecekera
aye postinze abana ati uratubeshya aramamuga turi kumbeshya mba mutaye mutu video ati ndakubeshya video y'abantu bari kuvugira umugeni ni ibinyoma ati ba bantu mwari muri gusara izi video ni ibinyoma uwo ngo yabaga yiryamye iwabo bro uzamubaze ngo wavugana na Decat narimo woziranye na Decat niba ari washakaga izo promotion we baraziranye ibyo bintu bavuga ngo twabigishye gutwika n'uri ngo bari kudutwikira nge napanze uburyo ubuko bugiye kwose ubwo iryo zina ariko mu matora twararibonyera mu bo basuhuje rya iryo zina koko ubu babaye bamwana funzi ariko iryo zina koko iryo zina uzabaza witwa Decat bro muzamubaza yari yavugana n'uwo muntu cyangwa ngo namwihamagara ngo izina ry'abandi ese na iyo ndirimbo ibayo mbere yo kwisura nanjye kwa kuntu bari bangoye naramwibwire bro maje gukora indirimbo eshanu hit after hit soka zikayora mu top 10 yose abanyarwanda bose bakazikunda abari hano no bari hanze iyi ndirimbo kugira ngo ijye kuri channel yawe ugomba kunyereka izindi zinjije iki niba nacyo zinjije twayishyira kuri channel yanyu ko ndayifite ntari bubwo n'ubundi nakina imiziki iri kwinjiza ubwo ni yawe nande na social mura arangije arambwira ngo ubwo ndabarabura ati indirimbo izajya kuri channel yanjye niba izo zagiye kuri channel zanyu ntacyo zinjije yego ko nanjye wabaye nk'umuntu utangiye gusaba raporo y'imiziki wakoze wanishoreyemo bakajya babyitira barangije ati kwebwe ikintu kiriho timiziki yawe atarayo yagiye yinjiza ariko uri umusani wa danje abantu baranagukunda twebwe gahunda yawe turi gushaka kugurira iki imodoka atucyuzuza miliyoni views turakugurira imodoka bro nibwo nakoze ibyo ibora byose mvugane uko byarakoze twari twakoze ngo mazi kagwa muri 170 600 800 gutyo ndavugane igombe yuze miliyoni pake yo modoka nyibone nk'umuntu wari uyifite inyota indirimbo irasose turayita igiti ya miliyoni iguyemo kwitabwa birahagarara kandi ugomba kubona imodoka ngomba kubona imodoka muri promise ariko si ibintu twagiranye inyandiko si n'ibintu runaka ndamuhamagaye wa papa bae bizari bora byabaga ngo byakimamo safari twajyaga tujyamo by'ama trip umukowe none safari zikurikiyeho najya mpamagara abone yajyanye abandi ngo muri ngo white party za safari bambaye imyeru nge nta atamamagaye nari muri gang ndavuga se umuniga twuje miliyoni aho yakangaragaje Airtel ibigwemo kubasinyisha yanga kunjanda muhamagaye siko mbona twagendanaga twese nge nka bambona muri groupe twari dufite nge mutarimo muranjyana byagenze ute ngo nguri brand ngo ya danje ngo nago ngo twakujyana urindi brand ngahubwo ngo tuzakubwira ngejo ndabwira nge rero nifite indirimbo yanjye nari nesano twari twakoze ingoma nari nesano yanjye nari nesano uzabaza ari nesano ngo ninde wakwatse kolabo ndabwira ati ingoma yanjye ariko ubyivugira niwe wamwiyakiye kolabo byivugire kuri ino shoro nakubaza ngo abantu bavuga ngo yagenga dufashe uwayikoze bamwita Joachim is the major niwe wakoze iyo audio respect is the major niwe wayikoze mbwira ari nesano ewana ndamubwira araza turakora ko bari bafite imbaraga ku kicyo gyariyeri weze yatwimye korabo ko bari bazifite kariyeri twagiye kumutigita turi kumwe katwima korabo ari nabo bamwivugishiriza kubu ngubu tutari kumwe ariyeri yayimaye giye gusohoka niba kuko abo bantu bumva bari bafite izo mbaraga zindi inyuma aribo bari babiri inyuma kariyeri weze yatwimye korabo icyo gihe aribo banamwivugishije icyo gihe nge nabwiye ati ngiye nkunda ariyeri weze bitewe n'imikorere n'uburyo akoramo ibibora bye nca gukorana nawe ntabwo ariko njye wariyeri ntabwo ari inshuti yanjye barambwira ngo yangariye ngo twe ngo ni inshuti yacu ngo byatare ntitwagiye kumureba sika ari kuri studio rwasha amamagaye ngo bari kumwe tugeze kuri studio ariyera arabumva baravuga nihagarariye nk'umuntu ufite manager ndavuga ni manager nabidiringa umwana w'umukobwa ati iyo korabo no iki gihe wapi atwima korabo none kubu ngubu bihari igiye no gusohoka niba aribo bakoraga ibyo bintu icyo gihe yatwimye korabo umwana w'umukobwa ubikabihari kandi aribo bakoraga barikinaga bro barikinaga ku buryo n'umuhanzi batari umwake korabo ngo ayibahe ahubwo byansabaga nge nce bugufi ku muhanzi
nje mwibwirire nanjye nje mubwira ati nje nibereho gutya na gutya na gutya wamfashe promotion yakorwaga gute papa cyangwa promotion twazaga ya go TV show tukava tukajya kuri ya channel yindi twava ninje wihamagariraga abantu gusa bwambe kugira ngo indirimbo zijye kuri channel y'abantu iki kintu bacyumve kugira ngo zijye ukaye na invite channel naramubwiye ati tujye gusoha indirimbo yitwa ngaho ndayimwereka arangije ambwira ngo niba ushaka ngufashe kugira ngo indirimbo isohoke abantu bayikunde bayimenye nk'uko ba melodi n'abandi bayikunze irasohokera iwanje kandi kugira ngo nkwakire ibiganiro warufite cyane icyo gihe yego ari yica n'ubu ngubu mfite oh my goodness ati kugira ngo nkwakire ibiganiro uri kumva icyo kintu ariko umuntu wampaye ibiganiro bwa mbere siwe umuntu wampaye ibiganiro bya mbere nishimwe Clément siwe wakina music wakoranye indirimbo na Igor Mabano cyo gihatuje ati se ko mugiye gusohora indirimbo yanyu na Igor Mabano cyangwa promotion yayihagaze gute twumve ko icyo gihangano giteguriwe kizagira no ku bantu nkuko dyari nziza vidari nziza ndamubwiye ati tuzajya kwa yago no kuri filime zigiye gusohoka izagenyuraho ati ngaho da ati radio na televiziyo ni radio nazo tuziranye na televiziyo ati ngaho nyandikira radio na televiziyo ushaka ndebe ko arabo navugisha bakagufasha ni umuntu bita Clément bro wambwiye ati ejo usine Clément respect ndagushimira cyane dragon darago turagushimira cyane maximum respect big up on yourself niwe muntu wambwiye ati nge na nagufasha si ibintu bya danje wenda ngo nagusaba ibi cyane nabasaba ibi nge ndavugisha bumva bagufasha bagufasha abwira Austin Austin na mitsigano kuri TSFM abwira Rakiman Nzeyimana mu kiganiro kuri TV kuri RTV abwira abo kuri TV 10 bose ndagenda ndakora uwo muntu nta hantu yamaye kandi ari watumye indirimbo zanjye zijya kuri iyo channel uri kumva icyo kintu yitwa bambe rero yatumye tugenda na cya gitaramo turi muri arena cya Melody twavugiye induru nge nawe tuzenguruka arena twiruka twikokoye uracyibuka imyaka icumi ubwo indirimbo irasohotse ibahiti myanga kwitaba ibitaramo nakajya njyanamo byo bya tuwaziwe mbona nyine ntaga gishaka kumvugisha abagahura ariko nge nkabona amafoto muri groupe nge narimo ku Instagram niki ndavuga se uyu muntu byagenze gute nge nibwo natangiye kuyanjya kumutigiti wabo najya kumureba akanga kubyuka umukozi akambwira ataryamye akaguma avugira kuri telefone narambirwa nkata nge rambibonamo ngagasuzugura kandi ari management yawe ndavuga ibintu no hanze abantu bazi ko ari management yawe ndavuga nge nagasuzugura n'uko banajya ku makamera bakavuga ko aribo bagufasha ngaribo bashyizemo izo mbaraga ntaze ahubwo nge nabashyizemo imbaraga zanjye nge ndangiye ikintu cyabaye izo kintu cyabaye naramubwiye bro naramwandikiye ndamubwira muri group ndamubwira bro dukeneye kuganira kuko sinzi ikibazo kiri kujya mbere twakabaye indirimbo imaze amezi abiri dutegura iyikurikira iyikurikira ni yanjye na Renaissance twese nka gang twarayikunze kuko ikintu cyo kwishutinga kiri kugera mukabura ikintu cyo kuganira ku mishinga ikurikiye kikabura byagenze bituracyakorana cyane tugikorana ubwo uwitwa Babu abakeshejwe isheni Babu Rwanda akivuga ati ariko imodoka wamunganira kena two cyangwa ugomba kujya agenda nawe yari muri timi cyane yari manager Babu bamukesheje isheni ati urake imodoka na Sony abayirukanwe muri rebo iretera birasohotse muri groupe cyangwa rebo ari kuzika icyo gihe yarabikoze itangazo rirasohoka ngo Babu ngo ntiyazajya yongera gukorana nawe ngo nago yari manager ngo nibiki ngo yari umuntu ngo ukorana nabo ngo ntaki kandi yari manager wacu twe bamuduje ari nka manager abaragiye ndavuga ni ngaho ya gang itangiye kwirukana abantu reka nceceke nanjye imye iri kuvuza ubuhuha muri irembo wari manager bona arirukanwa arirukanwa umutima urandye ubwo yazize iki yavuze ngo batugurire imodoka twese tuzatugendamo nawe yijyane muye mu gihe dukeneye kugenda tugende mu modoka nge sasa ikintu cyane nahise mvuga ati bro ibi bintu biba bitangiye guhindura isura ahantu byahindura isura ni hamwe umwe muri bo yagara muri gang ubwo narafa ni Kadafi yabanaga na Babu kandi Babu ari wazanye Kadafi muri gang yego babana arangije aravuga ngo cyari hurizo ita wimuka nago ugomba kubana n'umuntu twirukanye muri gang ita mvuga none se kuba babana hari ikibazo kibirimo bati wose gashyira amategeko muri gang ndaceceka
uwitwa Babu haza kwa anniversaire yiwe Kadafai jamicyo gi akikandagiramo ati snitch wagaragaye ku mwanzi wacu ibaza umuntu mwe arakuranaga yabaye umwanzi natwe twahitashye Kadafara twitanye cyo gihabwa ati nge nk'umuntu twabanaga nagiyeyo ati sibye na iyo hagaragaramo n'undi mwese nari bubirukane eta mvugana ibi bintu bihinduye isura Yari rukanwe wewe cyangwa ntago yiruka. Icyo giye arahanwe nyine twayatugenda twenye none nange batanya kumamaga ati twageza he. Wo yasigaye bavuga ati wari turacyaguke kuri SNH. Uwo mwana uyu munsi niwe wicerana akavuga ngo warakwibagiwe. Ngenda genda ndamuvugana yani man Kadafi yabanaga n'uriya muntu ibi nibi nibi. Kuko ninge wari kubere ninge wari mutoni ninge wari ufitemo hit nibiki. Ati nta kibazo. Naga ndabwaga tsinima nyene ubufoto ubu video kandi n'ubinkorera iyi minsi rero adahari ni ikibazo babagara uwo muhungu iyo munsi uri kuvuga ngo eh ngo wa mupete nuva ngo anamusaba imbabazi cyangwa agaruge mu kazi aragaruka ararafati yatakambye nawe ati mutubabare nyamuna haba habaye imbye turicara nyuma turaganira turavuga se umukoboye kwese turabantu bakuru tuba mu nzu n'ibitsi n'ibitsi tubakorera iki bibagirwa vuba nibwo twaganiriye turavuga ngo uri kumva icyo kintu dukeneye kumuganiriza buri mwaka mubwira ibyifuzo byiwe yego tudakabije mwaka mubwira ibimubangamira n'ibitsi niba turi team ko twitwaga turi famille tutari label turangije igihe cyo kubimubwira twabyumvikanyeho twese mu gitondo bati ninde utangira habura n'umwe ngiye kuva kera rero nari gashoza nambara ntari birekanangira ndandika bosi waramutse neza impamvu ni group ibi nibi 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 ibyo bintu nabisobanuye kenshi impamvu ni ibi nibi dushaka kuganiza ibi nibi burumwe akeneye ati we nanda ati nge nabagenzi banje twese ko turi hano bati nabo nibivuge bose baraceceka bacecetse ni njyewe rero niba badashatse kwivuga nge hari ibimbangamya nibyo nifuza kuki ngo uhamagara n'unyitabe bose bagutaba mu nama baraceceka ngiye kubona munakora uyu wa mbere ngumva ngo banze nguvuge ngo mubwire ngo ni ndavuga ni su ngiye kuvuga ibyawe nawe uze kwivugira ibyawe wewe bari kuvuga ati muvuge mu gacece ka mukamamagara ko reka nivugire ibyawe ndavuga ibyanjye arabibona ati nta kibazo nzabitekereza nta nubwo byari ibintu bigoye bro nge namubwiye ati tugirana amasezerano niba nge nishimiye na video nje bijye bivuga ngo ni studio na video ariko nzayikuramo ibi cyangwa se wi studio na video nange singyagize cyo nkubaza aragenda arabura nibwo nagiye muri studio nikorera kayipi kitwa gastack turakora kabisa ndikora kayipi nibiki twese nta numwe akivugisha yumva ko turi sinici twese tugendana ari we wenyine ugenda wenyine nakadafi ndirimbo yitwa Stack urabizi karimo turagenda twikora akayipi acyumva amakuru yuko nubundi ndi gukora imiziki yese avuga ati agiye kuzura cano yiwe yongera shyireho borazi yese atanguranwa sohori leta acyumva kadafi amubwiye ati IP afite iteye ubwoba atarana kwica afite IP iteye ubwoba ati Iretere yarayisohotse iryo joro ko bagusezereye ati ngo yaseze ngo nge nasezeye bavuga ko we waseze ngo yaseze ngo kwa ko ngo ngashaka gutangira kwikorana ngo bite nuko yabonaga ngo ubushobozi bwacu budahari urugamba rwo kwangisha abantu baratangiye baratangiye nge wibuke maze ukwezi ndi gukora IP yange ntarabavugaho nta n'umunyamakunda avuga nanitse ariko bamenye makuru baba batangiye gukriya inkuru ngo impamvu ngo yagiye ngo hari umukobwa ngo yateye inda ngo bagiye kubana ngo yasigaye ngadusaba ngo ngamafaranga ngo yibiki ngo tubona tugora ndetsinde ngo urabumva ngo umuntu ngo agize izindi nshingano batangiye kuzana ibyo biho kuva na 20 wari wabona umwana wa cyangwa ariko abafana bari nababwiye ngo batege amatwi zirasohoka ibyegeranye fata ku mavuta agiye ati cyangwa abana n'umugore za Kicukiro ati bagiye no kwibaruka baranaba babishyu kuva 2020 kugeza 2024 uwo mwana mwaramubonye wow bati cyangwa ngafite ngo management ngo zamugiye mu matwi ngo zifite ngo ubushobozi zigiye ku managing wigeze ubona rebo nge nigeze nkurana nayo ibyo byose ni ibirego ahise ushyirwaho ni ibirego bagiye kuri za televiziyo bambaye amashati bakavuga ati kubera ko ngo bambaye amakote n'amashati eh bakisha mu bantu bakababwiye ati shati yatubera umwana mwiza tuzagoma tunamufasha tuburacyangwa agira discipline tuzagoma tunamufasha ku
kuva imyaka ine nava wari wabona igikorwa cyane na kimwe umwe muri bo ya posting yavuzeho neza nibo abantu bajya imbere ya kamera buri gihe bagiye kuvuga igikorwa cyane kibi urugero nje maze umwaka ntarajya kuri Yago TV show n'izindi TV kugira ngo nirinde byane abantu bavuga ngo na amatiko wa amatiko ngo kuki ngo umuntu ngahora agaruka kuri abantu ngo ni depression yabo ngo ni depression ngahagaruka kobo bamaze amezi agera muri atatu bamvugaho nisohoresi babakibone bayi viral nigeze mbavugaho iri andirimbo ari ahantu mbavugaho hari ahantu wigeze wumva content ihuye nabo kandi bukumva bako cyari bo bakoze ibiganiro ngo nibwo ngo tugiye kumushyingura ngo twaramwibagiye twakoze nigeze mbavugaho bafite ubwoba ahubwo badashaka kwerekana kubera iki baba bavuga ngo ukuri kugiye hanze abantu benshi barangira abantu batwara ariko icyo batazi abantu bamaje kubamenya bro abantu twarasobanutse impamvu nimo umuntu avuga ngo bari kumuririraho akajya kubivuga yaravuze ngo nakina gishaka kuvuga kuri uwo mupeti akajya kuvuga kuri uwo mupeti adashaka kumuvuga akajya kuvuga ngo umuntu afite iki cyatuma bavuga ngo bamwe baramwubakira izina ufite iki tubwire ikintu ufite kidasanzwe afite cyano nayo namwubaki cyano twatangira byibuka nacano yagiraga twayitangira iyo kundirimbo yitwa ngaho tuyiva igize ibihumbi bingahe twigire kuri cyano yayimaze iminsi iri mu bibazo turi mu gacaka yamarira yamarira ngo nanjye nabaye muri big na gitimu nsigaye ndira buri munsi n'amateko n'amarira none se bro reka mbanze mbaze umuntu cyano yawe mu minsi yashize rero byabaye ibintu bibi cyangwa abantu bavuga ngo nge ngo ngaririza ngo nayo ngamaje ngo kwigira nka runaka maze kwigira nkanje ariko ngo maje ngo kwigira nka yagonga mariya yawe neza gitanga ingero kuri nge sindi yago ibyo bintu mu byumve sinaba yago kuko yago atandukanye nanjye afite ubuzima bwiwe ntazi nanjye ari ubwanjye nge na yago duhujwe nuko turi abanyarwanda duhujwe n'ibi bintu by'imiziki byaduhuje ni industry yacu ariko tunahuje n'akantu ko kurira nyine kantu ko kabamarira oya no kudaheza ariko no kudaheza no kudaheza tuzira tuzira ko tubwiza ukuri umuntu azageza babwiza ukuri ndibuka ndibuka ndimo ndapfa mwebwe muhite muvuga ngo ngo niyamarira bro ibaze ko njewe nasohoye indirimbo yitwa Siba igira ibihumbi 200 mu minsi 7 iri viral ku mbuga abantu bose bayiyagari icyo gihe urumva ari cyo gihe kiza cyo gukuraho cyane cyane ibwo nari kwirekanga ama views ajyeho banze utekereze wo uvuga ngo nanjye ndiriza ngo nakuyeho cyane nicyo gihe kiza cyo gukuraho cyane cyane ibwo kwireka ngo views zisuke ariko abo bantu urimo kubaza icyo kibazo abo bantu urimo kubaza icyo kibazo ni bake cyane n'ubundi nibo baba bari inyuma yizi ni babandi bakibwira ngo n'ubundi boherezwa nabo boherezwa nabo ngo yakuyeho ngo cyane ngo yakuyeho ngo cyane icyo gihe nicyo cyiza cyo kugira ngo nkureho cano yanjye wibikira imbehe aha aha Yago TV show ngoze comeback ndagarutse nyuma y'ukwezi ndi mu kazi cano ivuyeho ngo ningiye ngo ndashaka ngo attention y'abantu aha icyo kintu icyo kintu aude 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 icyo kintu bacyumve neza bro iyo cano urumva uri kuvugira ibyo bintu urumva ngo bayayisibye ngo narayihidinze bro wahidinga cano amezi abiri ari yari yuzika ariko kazi kawe wewe wamara amezi abiri ufunze business yawe ngo kugira ngo abakiriya bagukumbure babivugeho ibyo bintu wowe uratekereza ibyo bintu bishoboka cyane yange amezi abiri n'igice itariho nari bukureho cyane amezi abiri yageze kugira ngo iveho cyangwa nabonye n'amagambo wanditse uvuga ko batazagushobora njye kuvuga ngo njyewe narabyutse nsanga mu gitondo nsanga ngiye kurogingamo nk'ibisanzwe muri YouTube studio ngo ndebe nsanga ngo you are signed out ngo bagusize hanze nibice signed out you no longer access nibice ndavuga ngo iki mpamagara umuntu wundi wankoresherezaga imbuga wari ufite access kuri njye ndamuhamagara mbwira ati ntago ibyo bintu mbizi nawe ajya birabura urabyuka ko naguhamagaye nkakubwira ati mani ko nzi ko ujya ugira abantu bakugarura imbuga zawe zarigeze kubura byagenze gute umuza nande na Eliel Sano arwana nabyo bivaho tujya kuri Jackson dushime imana nyiri Red Bridge abo bantu bose ni abantu baguha ubuhamya tujya ko biterika ku nyarwanda.com tujya kuri benshi kabisa bose bashyira akabo bitwa ba Scoop Mix Band bashyira akabo none se naririzaga nabo nkajya kubarira nka ba information bakajya barara bataryamye nge nahoraga njya kubareba baza kundeba turi mu mikino ngari kwiriza ngo nawe ngo yazanye ngo imitwe yo kurira ngamarira yabo turayahaza ndi kurira uri kuvuga ibyo bintu ngo ndikurira
bagushyize mu mwanya wanjye we ntiwabona nayurira njye ibaze ndi mu mvumo nishyura nturanansabira ngo njye muri arena cyangwa mu gitaramo kinini nturana mu bufasha bwa audio nturana mu bufasha bwa video nibyo nkozo zuvuga ngo uriya ngo somura penice na cano yanjye ni kuri uducere tuntu ngutangiye kuvuga nzishyiramo n'iki ngo yayikuyeho ngo nawe ngatangiye kwiriza koko ubundi siriho itariho we bigufasha iki ku buryo njye najya kwikura ngo unyemere ko n'ubundi utanyemere ngatangiye kwiriza numva birandenze ndavuga okay ntari njye naracyocetse wigeze ubona ikiganiro na kimwe ko twavuganaga njye njya kuvuga ngo banyibiye cyane hari umuntu nigeze ntunga gatoki baragiye barajya mu biganiro ati icyo tujye gukora ni ukumushyingura hari ikiganiro nigeze nkora ngayibaze gufata imbaraga zawe z'umuntu wubatse uvuga ngo warubatse wimvise gute umaze kubona ikiganiro nka kiriya papa cyangwa we kubwizuse nigira mu rusengero ese nsukura nigira gusenga ndavuga ni nubundi bi n'ibyisi tuzapfa tubishisige ngereka nkomeze marura inzira zanjye zo kutegura n'ahazaza nyuma y'ubuzima kubuzima buragoye niba umuntu uvuga ngo azagushyingura ngo niyo gift cyane yo support yaguha ari kubona uri gupfa uko biraba ari ugupfa yo business yawe iri kuyenga ndavuga okay nari njye ndavuga ariko nari bi naracyishye ari umuntu ngeze mbiri prying aho cyangwa mbibwire naracyishye abantu bakajya bambwira ibi n'ibi nayo nkabira ndipoye bro ibaze ko haciyemo iminsi nyiri kurwana n'ibyo mfungura cyano cyase najya gufungura cyano cyase nabwo ari plankas iyo cyano cyase ari ikintu nashyizeho ngo agire ngo yari kugira ngo nyitwikireze ndangije bro ikintu cyabayeho nagiye kubona mbona na za ndirimbo zari ziri kuri yacano zivuyeho kuyacano yayindi yabo imwe twubatse ubona nazo zivuyeho cano yayimaze icyumweru ivuyeho urimo uragwana na cano nk'ukwezi na ugiye kubona bona n'indirimbo bazisiba ariko uko kuzisiba bakavuga ngo bajya mu kiganiro ku cyumweru ariko cyumweru nanone kuri ba bantu bahe bazakaritse bati bawe mu gatsata bati ati ayo macano yavuga nabonye yatangiye kongera kwicaza abantu kunebe zabo bakamvuga bati wagacano wowe ndagira ngo ubwire wowe wisetswa nk'inkotsa wowe uba wigana inseko wikanira abantu bamaze kumenya ko wikanira inseko uba wikanira ibiki rimuze uzagira ngo ugiye guseka uhite winera come on uri umuntu w'umugabo uhora mu makostime wirirwa wisetswa ubusa wisetswa nk'inuza ukicaza abantu bakavuga ku izina yago naragusabye kuba uriretse ku macano yawe n'amafoto n'ibiki byose yaguba umuretse komeza urwane na cano yawe komeza urwane n'abantu managing abahanzi bawe wabujije ngo kuza kuri Yago TV show kandi Yago TV show izakomeza ikore abo bana b'abakobwa wishe wangije wabujije ngo kungo bani bazakandagira hano komeza urwane n'ibyo ngibyo urwane n'abagore bateye amada urwane n'abakobwa bateye amada bari mu nce zitandukanye za Kimisagara ngaho mu gatsata ngaho hehe ukomeze byo kubeshya abantu ngo ugiye he ngo za ziti Canada nabwo ari ibibazo ni byinshi rwana n'ibibazo byawe ngendeka urazana umuntu akicara kuri cano yawe ngo aje ngo kuvuga kuri Yago ukajya wivugisha ubugambo aho ngaho ngo wamugani ngo Yago ngo yaravuze ngo tujye tubarebera ku ndimi zo ugahita wisetswa ngo tujye tubareba ku byo bavuga ugahita wisetswa wazanye umuntu wamwicaje aho ngaho nawe muranganye ubwenge mufite ubwenge bumwe buri mu rwango umutima wese uri mu rwango umugore yarakunaniye watandukanye nawe umwana abo wateye amada natwe vuba tuzabazana n'udacunga neza tuzabazana mu minsi iri imbere nawe ushobora kuzisanga mu bindi bintu udashobora kwikuramo rero izina Yago uriretse kenshi wagiye uvuga byinshi kuri Yago TV show ukavuga ibiki urabizi uko twahuye aho twahura urabizi ibyo nakubwiye isoni zirakwica murabizi mugabanye ibintu byanyu ubwo ayo macano yanyu yiha ngo mumaze ngo kuba banini mumaze kubyimba ngo mwabaye banini ngo musigayemo oya njye nta bimuga bimfiraho oya habimuga bingendaho nta bimuga bimfiraho muzongere kumenyera mujye mu byo biganiro byanyu mujye mwice izina Yago museke mwungikanye we na mugenzi wawe dore ko muhuje uburyarya mwese iyo uri indyarya Imana iguza n'abantu b'indyarya ngaho wirirwa uva mu kiganiro ngo bakakugarura
ngo ragiye ngo bakugaruye ngo habaye muhango wo kukugarura bombo clad ariko iyo mikino baba murimo ni imikino nyabaki abantu babagabo b'ubwanwa mwirwa mu mikino ngo yagiye yagarutse mugire address ifatika mureke ibintu by'ubugorye ni izina yagomeye muri biretse gatoya ni mukomeza kurimenyera hari amakuru rifite rigomba kuzana hano ku mugaragaro hano eh mwirwa mwiganise ko mwisetswa nk'abantu bikanira no mugarukiraho dufite platform nini eh turagira tubimabinshi dufite platform nini so atubwira aba big energy tuzana abantu mwa namwe mwangije mwa mwateye madam mwagize mute ariko ibyo bintu byo kuzana abantu mukabicaza kuma channel yanyu ngo baje kuvuga ku izina yago iryo zina mwararyanze murarirwanya uyu munsi sibwo sicyo giye kiza cyo kurivuga eh niba udafite ikintu kiza cyo kurivuga niba udashaka kuzana umutumirwa ngo yicara avuge ibyiza yago yamukoreye niwibeje ukatakisha yago ku bintu bibaho ngaho nawe tura dufite amasasu hano wano tu eno tu kola eno tu rana papa cyangwa komeza tubwire yeah nibwo nabonye rero icyo kigano bayi kuvuga ngo twarabyutse ngo dusanga indirimbo ziwe zavuyeho ndavuga ngwitse ibintu se yashoka ngiye na access mfite ku mbuga zawe ngo najya kwikura izo ndirimbo ikindi yaciyemo imyaka itatu ntari hari ahantu ntabwo imyaka itatu icemo nakabaye naraniwe kuzikuraho kirya gihe cyakuzikuza ngo bari bwo mbikura uri kumva icyo kintu none niba ari content z'imizi kibakuyeho hariho undi muhanzi bita ukora gospel ize ntizavuye why have ye za papa cyangwa gusa nge ntarigeze mbasaba ngo banazikure icyo gihe barangije bavuga nyuma bavuze ngo icyari baza guseka bavuga ngo yango twarabyutse ngo dusangwe yazikuye ngabwo ngo muzamutubarize impamvu yazikuye bro nge ndaje gukora cyane se no yifite nafite access cyane se yinjiramo ariko ngo mabubeshye abantu mani barimo barabeshya abantu nje naranituje kizagira ngo kuri kujya hagaragara nje ndangavuga naranituje ndabareka bro sinjya mbavugaho narabaretse nibiki arangije ngo ngakora ngo indirimbo zo kutuvugaho si bibavuga hitse yitwitso kibavuga hitse bambezi bavuga hitse imiziki yange bavugaho ni album yange bigeze wumva indirimbo bavuga nubwoba nubwoba hanyuma uyu munsi barangije cyano bate nibyo bamanipira abantu babumvisha ko ari nje utagishobotse kuva na kera yego barangije atahubwo buriya agiye gusohora indirimbo niyo mpamvu arimo gukora ibyo byose byo byose byo gukurama cyane bravo ndi guso ngiye gusohora indirimbo muri week ndi kubavugaho ngo kugira ngo nsohore indirimbo come on ibaze ko ngiye mbamaze umwaka naricara kuri YouTube bo birirwaho buri munsi ariko ngo uko ngiye gusohora indirimbo babonye inzu uyu mutwe bakibona nkizeho atwaka indirimbo yanjye na Bulldog na Fire na Green n'abandi batubwo agiye gusohora indirimbo ashaka kudutwikira ngo twamwishye gutwi none se ndabatwikira ndeke gusohora imiziki se ngo kugira ngo batumva ko nyikoze none se nyene nakora indirimbo yitwa bo nyuma cyano yagarutse gute rero uyu munsi cyano ngiye nanifunguriye cyano cya ndabura abantu mukore subscribe kuri channel cyane aho bigiye kujya bibera ngiye kubatama imizigo nibereye rusize bro umuji bita Slim Jesus ari mu bantu nari narafashe bajye kuri team yo kongarurira account yanjye yego aramamagambwa ati bro nabonye ikiganiro cyakadafa ari kuvuga ngo uburyo ngo bakwibagiwe bari kukuvuga nabi nibutse ikintu mwahoga muri kumwe n'ibiki birambabaza birandenga akazi kose nayo mfite ngiye kuba nkaretse ngwane n'ibintu byawe none wari byo gusa ndamu ya tubro bira byihore nari twatangira urugendo rushya ngiye gusohora indirimbo cya nubundi kuri cyano cya bihorere mani bakora ibyo bashaka ngo yango none ngo nese mbona bavuga ngo birango babikoze ngo twikire indirimbo navuga bihorere nyine abantu babo babyize ubwo nibyo nge nawe mfite guprovinga abantu nge na muntu mbwira ngo mani nganyumve ngo yumve kuri kwanye nge sindira kuko na muntu ndabwira ngo nyishyiriro di wari wambona kuri cyano mvuga ngo mumfashe ngo mfite umugore n'umwana wari wambona umuntu umubwira ngo ngiye ngo meze nabi wari wabona umuntu umubwira ngo mfite audio mu neranyirize video none se nge ndajya kuririra umuntu ngo bigende gute wari wabona umuntu ngiye mugiririra ngo mumvuganire ndirimbe muri show none se ndajya kurira ngo bigende gute ariko kwa ko baza bakabashyiramo ya nyuka mibi baza bakabunguza propaganda ngo nibyo ngo nibyo ngo uriya mwana ngo nago ngashobotse ngo yikuye amata ku munwa come on we waba uri mu muryango mwiza ukufashe neza ukawuvamo ujya yisi imihangayiko irimo nabonye umusore w'imyaka 30 ngira ngo ejo bundi avuga ati
wa muhungu we niba ufite imyaka 25 ukabukibana n'ababyeyi ndagusabye gumana nabo hanze birakaze niba unafite manager gumana nawe hanze kwikorana n'imirimo none wo wawe ufite amahirwe yo mu manager mubanye neza ukajya guhangayika ustragoringa cano uyu munsi yamaze kugaruka wagiye kubona abantu cano yaragarutse bahita bazindukira mu kigano nani kintu ndavuga ngo twari twarabivuze se ngo barayedinze ngo nindimo ngo bashaka gutwike wow bro ngo ni indirimbo twashaka gutwike ubaka kanya kose iyo ndirimbo tuyivuzeho abantu bayirebye kuvesha twabivuzeho ibyo bintu ase kuki mutereho ko abantu ahubwo ari bo babashaka kutugarukira ari babi yego ari babi barimo baragira ngo bakomeze barangisha imyaka itatu irashize uyu ni wakane tuvugaho barajya mu biganiro kutuvugaho kugira ngo barebe ko nabo twabavuga bakene attention imyaka ine barabona ducecetse nge nababwiye ngo maze umwaka abantu simwe mwanyebwire ngo ongera uhure nayo aho byatangiriye mu bicoje nge nigeze mbabwira ati ngiye gukora ibiganiro nange mbasubize abantu se bivugiye ati ongera ubicoce n'umundi dore waracecetse ticyangwe wari uwa kera ukiraho ngaho twinjiye mu tuntu n'utundi n'agashe gasoza ikiganiro tuba twajyanye n'umutumirwa wacu w'umunsi umunsi uri kumwe na papa cyangwe kuri ya TV show turi aba Big Energy dufite movement ya membership ku muntu wifuza kujoininga Big Energy no kujya muri community yacu hanyuma ukajya no ku kiganiro ushobora gusangamo muri description usangamo amakuru yose y'uko ushobora kudushyigikira ndashaka gushimira abantu bamwe na bamwe barimo kudushyigikira barimo gusigninga up kuri Big Energy twinjiye mu tuntu n'utundi abandaza kubashimira mu kanya papa cyangwe manager wawe maze iminsi numva ngo usigaye ufite manager wawe ufite ibifaranga byinshi ebana ngo usigaye ngo ugiye kukwitaho ngo ugiye kukumenyera buri kimwe cyose Breaking news niko bagiye bavuga breaking news ngo dufite ngo space ngo breaking news ngo noneho ewana papa cyangwe tubwire manager wawe ninde ubu bidasubirwaho ubu niteka ryose fite manager uhoraho kabisa nanundi mu manager nyene fite manager ndirira kanyumva manager mbira kanyumva manager wanje ni Jehova Jehova ubu nje nawe kabisa kontarira sinye y'ubuzima bwose nanubwo ari kontara y'umwaka ibiri bwa bukontara bwanyu wapi nje mfite manager mushya w'ibihe byose ko nasanze gukorana n'abantu bise birarangira nibo bantu bashaka kugucinege n'iki nge nese ndakuze none nge ndakwisabe twikoranire byarambwira ati none ujya wiririra ufite uri kuririra nzajya nyaguhoza ariyo mpamvu ubona amaze imyaka buri munsi bamwe nta gitaramurambo namo bantega ibibora by'abakobwa baraza bakanega ibintu by'inkuru runaka navuze indirimbo nga ibintu byose ariko kwe wo manager nabonye yangumyeho n'uyu munsi Yehova niwe manager wanjye nje nanundi mu manager nyene umuntu tuzakenera azaba ari umufatanya bikorwa ntago nzigira n'inkenera umuntu ngo mvuge ngo ni manager wanjye nje Yehova Imana yo mwijuru yonyine niwe manager wanjye ubuzima bwanjye bwose cyera nibeshyaga ko umuntu usanzwe ya managing ariko nasanze abantu biragoye ko umuntu ya managing mu gihe umuntu wa mbere twagerageje gukorana yaba ari we umunsi ugerageza ahubwo kunshyira hasi navuze oya abantu ntabwo ari ngombwa ngo mbagore cyangwa bonge bangore ngiye gushyira ibintu byanjye ku mana yonyine ari ibimanager urakoze cyane isomo rino nakomeye dukwiye kwigira muri iki kiganiro cya papa cyangwe uwizera umwana w'umuntu avumwe ni ihame niba ukwiye kugira ikintu ku isi kibaho wizera kugira ngo ibyo bigende neza ni imana ukwiye kumenya umwami Yesu Kristo nk'umukiza n'umwami wawe ukamwemera muri wowe ukamwemera n'ubwenge niho ubwenge bushingiye ukamenya ko ugomba kwihisha ku mana kuruta kwihisha ku bantu wakwihisha mu gatsata bakagukurayo wajya igikondo bakagukurayo wajya muri Amerika bakagukurayo wajya Canada ukigarura wajya Paris bakagukurayo ariko ku mana niho honyine umva nta muntu wagira ikintu agukora uri ku mana nta muntu wakwica uri ku mana nta muntu umva mbese ibintu byose ku mana biba ari mahwi uriruhutsa abo bantu bose rero twakomeje kubabwira hano bafite imyuka mibi they have umuntu wese ufite ikinyoma mu mutima we umuntu wese ufite urwango mu mutima we afite umutima mubi afite imyuka mibi you get none ibinyoma byabaraza bakabishyira ku bandi
nguriya ngo mpeti ngo numunyabinyoma ngo nakintu cyakumuvuga akabatangiye kumuvuga akavuga kandi ngo numunyabinyoma nje nabanje mbihera ingere zifatika wari uhibere dukorana igoruma abantu dukoranga sosha zabaho urugero juna zabaho urugero nabandi niyo mpamvu niyo mpamvu namwe muzabaza abantu ariko kubera ko abantu bishyizemo ngo cyagifi kinini bavuga ngo uriya ngo twamenye kweru ibi nini baraza baketa bavuga ngo ngo yanguriya mu peti mwumva ngo peti ngo byabwenge biramwishye ngo nukomeza ngo kwishinga ngo barunaka ngamari byabwenge wapi nje nago babivuga kwa ko kenshi duhura bambona mu rusengero ni cyabwo bikabatungura bakavuga aracyajya guterana se urumva hari nabajya bavuga ngo ngo ntago ibaza umuntu ejo we nabonye umuntu arimo arahakana ngo ntago we nguri umuhamya wa Yehova none se tugiye gupfa n'idini ryanjye nayisema ngo yaguri umuhamya wa Yehova ndamubwiye ati kuri wowe ntago ndi kuri njyewe ndi hari ikindi kibazo ntago ndiwe kuri wowe ibaza umuntu mugiye gupfa ibyo bintu umuntu araje ngo we ngo ntago nguri umusanywe yutse n'icyo ntago ndi ngayishe gira amahoro gira amahoro undaraje ngumva ngayo marira yanyu nta kibazo we isekere njye ndeke ndi nigeze nkubwira ngo managura marira ibaza ari ku muntu ara ngayo marira yanyu kambwira ati ndeka niririre njye mfite nuwo ndirira naho ndirire naye nakubwira ninkubwira ngo mpoze uzabireke ngayo matiku yanyu njye naye najya inbox y'umuntu ngo reba ikiganiro nakoze naye nahamagara umuntu ngo runaka yankoreye ibi ngayo matiku yanyu umuntu arajya kureba ahubwo ayo matiku yacu ashaka yica niba ubona nkora amatiku warebye abantu bakora amahoro imbuga ni nyinshi ubundi ukagira amahoro ukagira ayo mahoro ahubwo mwe mwabuze amahoro mushaka ariko ikintu kiriho cyo nabwira abantu njye ntabwo nkora umuziki ndi gukompeta nta nkora umuziki wo kwemeza nta nubwo nkora umuziki kugira ngo mbeho njye mbeshejweho na manager wanjye Yehova abaye adahari wumva narapfuye ndi za rusororo kera za urumva ariko kweru uyu munsi ngayibaza uburyo nkukubita album album iri abahanzi b'injonjorano bose by the way ni wowe muhanzi wongeye gukorana n'icyitwa Tuff Gang tubivugeho indirimbo yawe ikitanyishe harimo Fireman harimo Bulldog harimo Fireman harimo na Green na Green bivuze ko Tuff Gang yose irimo nagukubita iyo collab siniyo next week kugira ngo wumve noneho mbibwire mbarabure noneho mubyumve kugira ngo manage batagira ngo hari imikino boye bumve team ndi gukorana nayo noneho umugabo turi gukora Jehova Jire nagasanga ibaze ko next week arabatamo team yasinye ko next week tubatamo Bora na Riderman uri kumva ikintu management mpagararanye nayo yabwira umwana wawe Yesu ati kora uriya muntu ati next week a dropping kwena none aho dukora imiziki kubera views yamana aba ari views mbana aretse umuziki kwa mwagiye muvuga ngo ngo oya views urazifite cyangwa come on ufite indirimbo ndari umuhanzi ufite indirimbo eh come on uri kumva se niba ari views bagenderaho nge nanko n'umuziki kwa views niba ari ugutwika ari abantu bakibeshya ko ngiye nkuri imiziki ya gatwiko ntago ariyo miziki nkora kabisa papa cyangwa afite channel y'ibihumbi ijana na 19 hariho video 27 papa cyangwa muri video ziri kuri YouTube channel ye hariho indirimbo hariho indirimbo ifite miliyoni ebyiri mwumve neza naga izi views zipfa kuboneka mwabantu miliyoni ebyiri n'ibihumbi ijana mu myaka ibiri iyo ndirimbo yitwa It's Okay ni collab ye n'umuntu witwa Afrique ndetse na Fireman izindi ziri mu 300,400 urabyumva 200,000 nta kintu papa cyangwa waza umubwira ku kintu kijyanye n'imibare afite imibare imeze neza afite indirimbo imaze umunsi umwe ariyo yitwa ikitanyisha imaze kukumvwa no kurebwa n'ibihumbi 64 mu munsi umwe icyo kintu mucyumve neza nimuze kwitiranya ibintu nta views zaguzwe nimuze kwitiranya ibintu aba bantu ni benshi urabyumva cyangwa byaje kugaragara ko kubera ko hari igihe saga nkingi iba hari umuntu mufitanye ikibazo abantu bose bagahita babitaninga nyine bakabishyira kuri uwo muntu mufitanye ikibazo ariko wenda ashobora kubarengana byaje kugaragara ko kubura kwa cano yawe byari biri muri timu urubundi ivuga yirirwa ivuga ko ngo bagomba kukuzimya no kugushyingura cyangwa byari byakozwe n'undi muntu
nago nago magenga taramenye ngo ninde wari ubiri inyuma cyane ko nje nago mba nitaye ngo niki already yo mfite account nama recovery emails baguhaye wo slim niba ari wowe yigaruye nta kuvuga ngo umuji wayigaruye magenga nago turahuni mbona nkubone wo slim cyabayeho nje yakoreje credential gusa yaranyuheje ambwa ati we loginga ujemo then tuzahora tuganira ariko kwa ko byahurikanye nuko nagomba gusohora indirimbo yanjye na Tuff Gang already kuri audio platforms yari yagezeho nahise mbanza gukurikirana ibyo bintu arambwiye ati njyewe nzaza kuwa gatatu dore twicare tubiganire urumva nagarikira ye tuzahora kuwa gatatu okay. Nabwo ari byo byabindaye inshinga ikindi niyo yaba ari runaka ni yake nge na mutima mubingiraho kuvuga ngo uyu muntu yankoreye ibi kose nge mvuga ndakeka uyo nibi ahubwo bagiye bajyana ngo twatwaye ngo canuye ngo nawe twayigare ngo nitwe twatwe ngo bari gutebya ibaze ibintu ubaze nyine bari kubona ko ndi mugenda bari kuza ngo gusetsa ngo abantu niba ari no gusetsa abantu niba ari no gushinyagura ngo nitwebwe ngo twatwaye cyane bagakubita ka gatwenge kubumara kubucucu ngo nkabireba nkavuganisha aho umugabo aguye undarenza utwatsa kandi aho umuntu uyu munsi yibona agiye buka ko ari abandi bahabanje uri kumva ahantu ari ntago yigeze arusha Arafat kuhaba Arafat ari mu bagize gutya kugira ngo n'uwo bose wabo bamumenye ariko uyu munsi ari none uhari si ari sinakavukire ikigani ingazi ubwenge kurusha abandi aharaye umujyi aharaye no kuba snitch kugira ngo akomeze arambe kandi bro ntago waramba buri gihe uzi gukora ibintu ngubeho nyine uko ukora bora bwajwa jagirizwa ngubeho ahubwo bera ajya wemera uvuga ati ngende gukora ibintu byawe nateye imbere biguhire bro umuntu ugira nabi ntago yimuhire urumva twese dufite ibintu bibi tuzi ku bantu dufite ibintu by'abantu twabakora ariko ntago tubivuga nta nubwo tubikora ahubwo iyo tuvuze ukuri kwa kabantu muri no si badakunda ukuri beta bavuga ngo ngo yangumane ngo biya bintu ngo nago ngo byari ngombwa ngo bivuge bro nje ndabivuga uko nundi ni nacyo kikawe nuzanyishira audio nuzanyishira video nzabigumana nubundi uje mfata uko tarunaze mbera nabikubwira uwo kayifata uko bishaka uko nundi sinzagusaba audio nzagusaba video ntuzanamvuganira mu gitaramo nuzanankira kuri wine up ya nje rero bitewe n'uburyo mba nzimbayeho nimenyera buri kimwe cyanjye niyo ngiye kuvuga mvuga ibyo nshaka as long as nta muntu ngiye kubeshyera nta kintu ngiye gusebanyamo nta kintu ngiye kwangiza cy'abandi ndabireka kuko nge numva ko kuba naza nkavuga nabi yago ntabwo biri butume nimvuga yago nabi izina yari afite n'abantu yari afite baramuvaho bakanjyaho urumva ngiye kuba mwangisha ariko si nge bari bunajye bashaka no kwita bajya ku wundi urumva nduhiye ubusa ahubwo ngiye ikintu nakora naza nkavuga ni ariko yago niba bamuvuga ibi n'ibi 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 niba koko ari nabyo n'umuntu nawe niba yaranabikoze n'umuntu nawe aratekereza niba abona bidakwiye ku buzima bwe azabireka niba abona bikwiye ku buzima bwe nabikomeze kuko niwe uzi ubuzima abayemo ni nawe uzaho yavuye twese uyu munsi urajya gucira umuntu urubanza urugero nguriya muntu ngo ni umusambanyi ngo nawe twari tuzi umusambanyi kandi abantu turasambana nk'isazi nibyo buzima ariko ngo kwa ngo ducitse ahubwo nabonye kuko bivuga ku gihe cyane urumva kirimo kiraducika urumva icyo kintu bro mbabari umbwire wowe muntu abatarabikora ni bake turi bake yana ko tutarakora ibyo bintu urumva ariko abo bake abenshi niba bari gutera amabuye umugabo umwe wabyikoreye nawe utabyeme kuko maginga ntagihamya naricara ngavuga ati nge nikore arakekwaho ari guterwa amabuye akekwa kandi abari kumutera amabuye nibyo birirwamo n'ubu tuvugana nibyo bagi noneho bati umuntu arankura umugi babaye noneho abantu bakora muri ribu ribu akazi kayo ni iki gashoboye ku buryo abantu bari kuyigakorera ati uyu muntu runaka yishwe ni bari wiki bari wiki kumva ibyo bintu bari wiki niba ashaka kuvuga none ibyabaho bari wiki byature babitsizwe people wagwana i do bari gushaka ngo iby'abantu ngumva ngo bari kudutwikira uwo muntu uri kuvuga ngo ari kudutwikira yicaye mu kiganiro undari iwabo uri kumva icyo kintu ngo ngiye ngo sinshaka kumuvuga ngo ni umubeshyi umuntu yaje abeshya abantu uburyo yashoye amafaranga
atashoye ariko uko umuntu yivugiye uburyo yashoyemo amafaranga ngari kubeshya abo bantu baricara reka dusoreza wewe turacyakora ibindi biganiro turacyakora ibindi biganiro muzongera iyi ni gasopo number 1 kabiri noneho gasopo ya kabiri mbabwira ubuta maze giye nakora marayivu yanye abo bana mufite tutajya tuvuga atajya avuga mu mazina pay attention abona haya masheke mugiye kubyara nje nk'abasheke zanye urakoze none ni gasopo nkuraburi bwanyu niwe wongera ukamvugaho ngo ndi kugutwikiraho ubwo ibizakurikira uzabibona ni bibi cyane abantu bazeta bakumenya ibi byose mba ndi kuvuga tuba turi guseka ariko iki kiganiro kibi cyanyu mutazongera kumvugaho ni wongera nzavuga ibyo abantu batatekerezaga kuri wowe kereka nungonga ariko manager mfite bro nago yakugonga nibikunda imana ahubwo inama nabagira muceceke kuki ni gasopo yanyuma mbahaye wongera kumvugaho rimwe na genge yawe yose ni kiganiro kitwa gasopo part 1 ni part 1 izabifite part 3 nayo finale abantu bazaruca ndakurabuye utekereze sheke wahawe ubundi tutekereze ibyo uzongera kuvuga nakuraburaga ubwo niyo genge y'abana bariza cyangwa reka dusereze reka nshimire aba Big Energy abantu bamaze kuba member aba member bacu kuri Big Energy ni premium membership kuri YouTube ku muntu wese wifuza kudushyigikira gushyigikira Yago TV show ndashimira umuntu twa Trina Jane thank you so much for supporting Yago TV show ndashimira umuntu witwa Muchoma Vibes nzajya mbabona amazina ndayabona nzajya mba mentioning hano abantu mwese muzinjira muri Big Energy kuri membership yacu kuri YouTube hakazi witwa Elisa Ruhaya may God bless you hakazi witwa Frank Umuhoza tumaze kugira ama members bane nundi muntu wese wifuza kubana natwe muri Big Energy kubijyanye ariko na membership abantu baze gutandukanya kino kintu harano birwanyandikira ngo wadushyize muri group ya WhatsApp ya Big Energy ngo wadushyize ngo muri oya na group ya WhatsApp hari ya Big Energy ubwo hari channel kuri WhatsApp abantu bashaka kuyisharinga umuntu ufite nka nimero yashaka kuyisharinga ikagera kure mukayinjiramo muri benshi aho dushyiramo amakuru atandukanye hanyuma aba members bacu kuri Yago TV show tugiye gutangira kubagezaho exclusive content n'uyu munsi twayikoze tugomba kuyibagezaho ya papa cyangwe ni ya content ibitari bugaragare kuri Yago TV show ikabonwa n'aba members bo muri Yago TV show bisaba kwiyandikisha hari amafaranga bigusaba kugira ngo wiyandikishe udushyigikire ariko namwe muzanye mubona exclusive interviews exclusive videos exclusive photos amafoto atagiye kuri Instagram yanjye atabonetse kuri community ya Yago TV show atagiye kuri Twitter atagiye kumbuga izarezo zose meza yatoranyijwe aba members muzajya muyabona hanyuma mbashimire cyane cyangwa ngushimire cyane kuba warihanganye n'uyu munsi ugihumeka by the way nshimire n'Imana yakurinze kubera ko ndabizi uri mu bajene batajya bavuga by the way ariko bahura n'ibintu bikomeye cyane wirwanye papa cyangwa mujye mubivuga ko yirwanyeho nubwo yitwaga ko ari muri rebe ariko yirwanaga ngo ndabizi yashoraga amafaranga ye audio video byose niwe wabyishyuriraga ariko bikitirirwa indi team so ibyo uko n'ukundi kuri mugomba kumenya nako yabikomeje kubivugaho hanyuma iyi ngi ni gasopo part 1 nanjye ruharabona giye mpa gasopo mu kiganiro by the way ntabwo ari papa cyangwa wenyine finali zaba ari ibindi bintu ntabwo ari papa cyangwa wenyine n'ubwo none muzajya mukoresha platforms zanyu mudutera natwe dukoreshe platforms zacu tugaragaza icyatwitabara eh na Isaac Nzaravuze ati mujye mwitabara eh muzajya mukoresha platform zanyu mudutera ntabwo dukoresha izacu twitabara noneho gasopo irengereyo kandi ikintu gitangaje abantu batazi abantu barimo kora kino kiganiro batazi nuko abo bantu batwataka bafite ibintu bibi byinshi bibi bafite ariko bibitse bafite ngabantu bafite platforms runaka bari around yabo nukuvuga ngo abo bantu beta bajya gukavaringa kwa kuri kwavuzwe baketa berekana kwabo bakagusharinga ku mbuga akaba ari byo buntu bwabo bwirirwaho uko abandi kukuri bakaguhisha bakakuryame ariko ikintu kiriho nje nababwiye ngo njyewe nago ndi kubabeshya nawe ndi kubabeshya nkuko narabwira umuntu ngo nyishyire audio video nje nkomeza mbifashwamo niyo mana yanjye n'abo bantu banjye bake bahari none tuzatubikora live kabisa mze none ntagweza nkuko mujya mwumva mu ndirimbo navuze umuntu mwizina nkavuga ati Roke wanzanye wari ubutano nzamvuga ni ngo washeke turahana byagenze ute wari ugiye gukora iki ese nkusanga byagenze ute ese uyu mukobwa byagenze ute bro
gasopoe na gang nubwanyu simuvuga ngo ndabeshya none ngiye kujya nzamba besere byanyabye niba mvuvaga mbeshya bira nago nabeshaga ndaje mbabesere byanyabyo ariko mu mitima yanyu mwamubizi kare ukuri mukajya mu akabanyarwanda murabeshwa koko murabeshwa narabibabwiye by'umwihariko abakoresha social media niyo mpamvu ngiye kuri social media nandukanye nanjye wa live bira bintu byo kuri social media sinjewe ukaba abantu bo kuri social media nabonye uruhu biyambika sirwo umuntu araza agafata agakombe k'ikawa akarangira atakivuga ari mu rwagwa ikawa zisigaye zibagobye ari mu rwagwa mugiye murebwa no bakoze bafite boros gitangira bavuga kikarangira ururimi rutagisohoka ayo makawa none ayo mukiye gihugu ariko kubera ibyo bintu bambaye nk'abasilamu bigize abashehe bafata ubuka akumana muri gukoresha izina ry'Imana mu binyoma muri kwambara amasura y'abakozi b'Imana mubeshya abantu abantu bigize bashe bari gusinda iminyage bari gusinda ingufu jini bari gusinda ngo zaki ngo fimbo bati ari kutwuririraho bati mubareba tusinca kumuvuga bakavuga isayoze none ngiye kubavugaho ngiye kubavugaho ibaze ko ngiye kumara icyumweru cyatu ari mwe mvugaho kugira ngo mwumve ko ngiye kubazira iki cyumweru buri munsi muzamubona inkuru ibagaruka kandi n'umuntu wumva ashaka kuvuga ngo nje ntuzangira inama bro njyewe ntuye kwirebera uzi inzu yo kwirebera ngo ikodeshwa ngahe ibaze ko nyirimo ntarajya muri arena ibaze nishyura iyo video inde exclusive ahubwo nababwiye uyu mwaka mfite show yanjye nini kabisa nk'uko mubona kurabo n'abahanzi banini kabisa nabita igitenezi ntibazajya bemera gake ndabakubita show noneho ya mbere kabisa bivuze iki rero umuntu ufite umutima mube n'iki ujye ubwira abandi ko njye nanyuze muri byinshi bihagije nta muntu wamvuga nabi ngo njye bimpindureho nta n'umuntu wankorera ikintu kiri ngo bimpindureho much respect ndabakunda cyane mugende muri indirimbo yanjye yitwa ikitanyishe twirinze kwivugaho cyane ngo batagira ngo nicyo cyatuzanye ngo twahishe amacano ariko vuba ndabatamo boranye na Riderman vuba cyane ndabatamo izindi ngoma nyinshi cyane ndabakunda cyane ndabashimira cyane na izo genge zitatwibuka zatwibagiwe zikomerezaho pow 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 pow.